Ninde wabivuze se? Petit frère wa. Yego ni petit frère nyine. Ntagari twebwe. Cyangwa uriya ntagari petit frère. Ni petit frère wanjye. Azi ko petit frère njyamo nakudisinga mwa. Afite impamvu ze tu. Uzi ko nyine nageze ngo ntagari petit frère. Numvaga njye ari umuntu bafashe from. Numuna wanjye unkurikira bwa gatandatu. Nibaze badushyize muri lockdown titakabana na nyamo. Ikamufatira yose lockdown. Ikamufatira. Okay, ninde yafatira wundi. Ibi nyamba yamufatira kwati. Twese titarajya gutahira ari umuntu w'umugabo. Ese mushuti byageze gute? Byageze gute kwati. Nge ntabwo mba mbyumva. Wari uri ngo mu modoka na wari mu yindi ubushuti burarebana muhita muhura. Ntabwo kugira ngo binshuti na babu mwahuriye. Kwahuriye mu kazi. Turi inshuti. Iyi muri abanzi. Turakorana. Ari inshutana. Titi wamenye nyambo ryari nyambo ni mushya muri game wo umaze igihe 2021 nibwo wamumenye wamumenye kuki byari bigenze bitu kugira ngo umumenye gukunda agirewe muri comment nkiya 15 bari yanjye urabariranye kabe ya 15 nyine ntago yajya kura ntago nyine ni kwango nta nese ugwajuka muhobera Bagakiza kimana winza kagendana zakagendana Niyo yatinda se wagiye ari best cyangwa wagiye atari best Yagiye ari inshuti yanjye taraba best friend Yo umuntu nkundana nawe niwe twakundanye kuva navuka Ni wowe Uwo muntu Do choice live Pita binkorere kabisa Ago nabisho Ni wowe bavuze ko wambaye neza Yendwaye mabug Nkoresha cyane. Ntuhise urwaye mu mutwe. Mabaga arubwo ariyo mu mutwe. N'umunwa ngo ntuvuga. Kandi urabizi ko ntajwe ingira. Nacyo bikora uko bisokoza uko byogosha. Wa mwana we ngewe nakira abatumirwa benshi akira nawe uracyafite amavuta. Oh yes. Uracyafite amavuta narako. Ikibazo. Narako. Iyo kamera wayikuye aho ngaho ukayinshyirira hariya hasi. Siko muri kudusiganira mwe ndetse twiyakira. Ibaze ko nari ntangiye kukumanuka. Wa isuni yakira. Imamo y'Imana reka mbabwire sibyo. Ibibazo biragwira. Ibi bibazo bya batitu ku ntari kuri. Ibintu twateguye. Ntabwo bihuye. Amaso arimo irari cyangwa amagambo niyo arimo irari. Amaso. Naya Peter cyangwa nayanjye. Pita ari kwirebera imbere. Eh. Sha titi nawe nyina ari wowe. Okay, akenshi buriya. Nge nkunda umuntu ntacya mpaye. Yenda bakunda kabisa. Yendwaye mabaga ntago ndeba. Isi mabaga yawe. Imabaga yawe ratarase. Yongera. Sha. Ngiye baze badushyize muri lockdown titakabana na nyamo. Ikamufatira yose lockdown. Ikamufatira. Okay, ninde yafatira wundi. Ibi nyamba yamufatira kwati. Twese titarajya gutahira ari umuntu w'umugabo. Aha. No lockdown ikabafatirayo. Kazi introduction irenze mu mateka. Ibaze kari ko batwakiriye. Baba turaho lockdown. Nyamba si bya birenze gufatiyeyo. Oya. Bishyize umva ko twingiye na titi tugomba guhuzwa na lockdown. Pese mwahujwe ni iki ubundi? Ni ubushuti. Mu lockdown si bwose bwakomera. Aya ntabwo mu bushuti bwacu ntabwo bwakomeza. Ese ubushuti byageze gute? Byageze gute kwati. Nge ntabwo mba mbyumva. Wari uri ngo mu modoka na wari mu yindi ubushuti burarebana muhita muhura. Ntabwo kugira ngo binshuti na babu mwahuriye. Kwahuriye mu kazi. Turi inshuti. Iyi muri abanzi. Turakorana. Ari inshutana. Turakorana nyine ni inshuti ariko si inshuti yanjye. Mumbwire rero ukuntu byagenze. Titi wamenye nyambo ryari nyambo ni mushya muri game wo umaze igihe 2021 nibwo wamumenye wamumenyeye kuki byari bigenze bitu kugira ngo umumenye namumenyeye kuki cyanye n'iki se ushobora kumenya umuntu ubonye video ye yakinyemo ushobora kumenya umuntu ari umuntu bakamugupresenta ushobora gusscrollinga kuri Instagram nka muri ifoto y'umuntu nkahita ntangira kumustalkinga twahuriye muri anniversaire ariko nyambo ko abareba nk'umuntu ufite ibintu ashaka guhisha ahubwo bameze mu bwe kuki mwigize abacukura ubona ko wagira ngo bagiye gukoza agashinge bimene yamameze ngo
umuntu utwaye amagi. Aravuga ati noneho bigiye kugenda gute, ntujya wizera ikintu kiri bukurikireho. Iyo bigeze kuri wowe na Titi. Kigikize. Uvuga ati ramenetse. Irata mwahuriye muri anniversaire. Niba mwaproach nzi kumuvugisha se cyangwa yera kwa. Ariko ko yihutishije inkuru. Ubu ugiye muri approach gute? Okay. Wa mugari. Ka approach mbe nyihuye. Wayenejeje gakye yera anniversaire ya Nderata. Ni umushuti wacu. Ndi nako kwaje muri anniversaire ku mutarinje. Duhuriyeho. Umushuti wanyu muhuriyeho. Uba muri industry? Wapi. Ah. Fresh. W'umukobwa cyangwa umuhungu? Umukobwa. Okay. Ninde washuje ndi bwa mbere? Ni ngewe. Ni wowe wamushuje. Kusubana bose bari bari muri yo party bose barabashuje. Yarya muri 2021 ari umustari. Wapi? Ari umustari. Nyamusi. Nyamusi yamenyekanye muri 2022. Nakora jangira. Bakoraga iki muri 2021 yabo? Akazi nagiraga. Na filme wari utaratangira kuzishyira? Nari nzitangiye ariko zitaramenyekana. Kinagakwasi. Ese ko dusubiza nk'umuntu uhanganye? Hari icyo dufitanye? Uhanganye cyangwa uhangayitse? Uri uhanganye. Ariko yaje yahanganye. Ameze nk'umuntu uhangayitse. Akaba ajya kumugo. Agasubizo kamwe akatu. Wari waje kumugo. Turi kuganira. Hano ni mu rugo. Peter wari waje kumugo. Akiriye kapo yanyu. Turabakunda. Yaba besto. Peter wari waje kumurongo hano bantu bivuga tu. Wari waje kumurongo kwa muganga hano bategereje ibisubizo bya sida. Nta muntu ubu kuvugisha undi. Subwo nge nabagiye gutegereza. Wowe ubisubizo byawe urabizi? Yarangiye n'ubundi. Ubwo nabagiye gutegereza icyo ngo baba ubwo nanjye barabimbaye. Urugomba umuntu wese uhasanzura amazi ati wiriwe. Nta muntu ubu uvuga. No ngewe kereka yandurira nko mu mazi. Piturombye ariko ntari bibonye. That's why they was recording, they were recording. Mombye kiko nubundi. Wabonye birenze byose? Ko mbizi yuko imyambi ihora mu kibirite. Ubwo kuyibona mu. Ni ibintu bikaze. Oh, okay. Imyambi ihora mu kibirite. Eh, nuba ubwo yarataramenyekana. Eh. None se niki cyaguteye kujya kumusuhuza? Cyambere cyagukuruye. Yari muri anniversaire nk'abandi nyine duhura nk'uko nyine nahuraga n'abandi nyine cyane cyane ko n'ubwa mbere nari mubonye turibwirana nyine turamenyana yeee rero ewani filimbi biravuze reka da ayo goba icyeza match birarangiye eh match baravuze ati agwe katishije wapi eh yahise ivuga wapi kabisa Nari kuvuga mwemwe muri kubyumva. Si filimbi. Ni bugo byarangiye agize bira bibazo arabara mutwara. Haciye nka mezi abiri. Eh nibyo bavuga nibyo bavugaga? Ah muvugana. Ziranye. Shanya ambore ka kugize kuri. Hari umukobwa umeze nka bigeze kuririmba mu ndirimbo ya kera. Ayihe. Ya kera yo mu Rwanda si ngombwa ni ya kera gusa hari nibiherutse kuba rwose bakavuga bati natabakanaka sinzashaka umuhungu w'umusanzu ntiyabiririmbye ngo uzamekanaka cyangwa ubireke oya ibyo biroroheje hari ubwo wategereje umuntu wagiye kwiga nta kica nk'irungu oya ya cancu amese yaryo gusa yarubuze nta kica nk'irungu yari yagiye kugamba hari ubundi wogeje akanya nyambo cancu amese ni umuhanzi w'umurundi ntabwo ari ibyo gucoca nta bintu byo gucoca biri muri cancu hamisi agiye mu gucinja ikota urumva hari ubwo ni indera ntadera mukasine se uyu mukobwa wa Stanislas we yari igicuma burya kutiga biragatsindwa bakajya babanenga mu bugifaransa bakajya ngo reka abantu bamutwibutse mana hari indirimbo y'umukobwa waririmba wo icyo gihe umuhungu yasize aziritse atindagiye ariko nzagaruka oya abantu bacu bo kuri YouTube baba bari tayari baraje mutuba baze kwitwibutsa n'izo ndirimbo zose cyikuritwe ivuze ko wihanganye ukamutegereza nyine n'ese inshuti yawe ni wayitegereza warabyize yuko atazatinda ku buryo wanze gushaka undi mu best niyo yatinda se wagiye ari best cyangwa wagiye atari best yagiye ari inshuti yanjye ataraba best friend yagiye ari inshuti ataraba inshuti magara koko yagarutse bigahita biba ego
cyari cyo gihe n'umuntu mubano yarawo cyari cyo gihe wagira ngo wari umugozi yarawo maintainingaga ari hariya namamagaraga kenshi daheruka nawe se sinaguhamaga eh muri bank hari kintu yakoherereje itase cyane yarakinyoherereje aho ndamuzi ntago rwose yabura kucyohereza I'm going to go to the house. Ubuzima udafite best harya yamaze igihe kingana ikinyambo kandi uvuga ko yagiye atari best yagiye ari inshuti ubushuti bwacu bwiyongereye nyine avuyeyo ari nahariye wowe ubona ari nk'iki cyabwongereye cyane urumva ataragenda ntago twagiraga igihe ntago twigeze tugira igihe kinini cyo kuba inshuti nyine ngo ndebe ko kuba deserving kuba best friend ariko avuye ni hariya nyine natangiye ko avuye yo twaga turi kumwe kenshi uburyo ngirama inama ibyo akunda discipline afite mbona nyine ko ari umuntu ukwiye kuba inshuti yanjye magara yego harya ubundi buriye inshuti magara besto abafite izi nshingano mu buzima bw'umuntu kugira ngo numve niba nta muntu mbere besto nkaba ntabizi cyangwa wamubera wasanga ari nk'umuntu mbere besto nkaba ntabizi Chingana zibanze tutamukorera sibo yazivugira kuri TV. Oya muri rusange ni nko kuba ari nka murumuntu wa mama wawe kugira ngo ubyumve. Ari umuko ari umusore. Murumuntu wa mama wawe. Urabona uburyo mama wakwitaho. Nuko numva kariseri. Uburyo mama wakwitaho uburyo guhangayikira uburyo yifuza ko nta kintu kibi cyakubaho ikintu uburyo nyine uburyo gutreating. Mbega besto ari munsi ya gato cyane. Nka mama wawe. Sanze ndamufite ubwo binabaye na ngombwa no kukoza arakoza mama wawe murumuna we yandi mvuze nyine ko ako gato kari munsi ya mama wawe n'utwo tundi nyine besti ako ni kanire rero ntago ari gato arimo bwo kumwoza twa kumwoza nabonye sha muri prank kuri chano yawe umuhamagara ari mu kindi cyumba sha none se wagira ngo bigende bite iye prank ya video wakoze ngo ngiye guhamagara ngo nyambo ngo mubwire yuko ngiye kumusaba kumbera bwa ngo musabe kumbera bwa maze akaba ari mu kindi cyumba navugiriza iho ni se mu cyumba yegora akavugiriza iho ni mu cyumba cyane n'urwo yibonye uyu oya ndavuga icyumba cy'imodoka igute se imodoka se imodoka zigira icyumba yari muri parking nyine yicaye mu modoka parking yihese avuga ati kahantu mba nge na parking hawo ngo iki no se yaje aparika cyaje aza parika parika hanze y'inzu naho nyine naho ahubwo mukanya ravuga ko nanahanga none tutaje mwanga hano na parike hari nahumba ni ba parike nahumba naho eh none se rata titi ibyo izo nshingano za besto zisaba guhangayikira umuntu hafi ya mama we bikurimo cyangwa urabyikoresha birizana nyine bindimo reka da ukumva urahangayitse eh nabyize superior guhumeka kumva biranga guhumeka kandi guhumeka kumva biranga ibaze titi brown imyaka yose yari amaze muri uru ruganda yari ategereje kubera besto nyabyo munihirije eh cyane munihirije nawe biragutunga ngareba naba bakobwa bose wakundanye nabo yewe bose wacanga cyane ubu hahindutse iki se ubu ngubu bizarangira muziranye ubona pita kutangira kushyira kuri bizarangira utweretse nyine umugore wa nyawe abandi nayo ni pirate hasi nari kwisetsa kandi ifite we ntabwo uzabona besto aniversaire urujyamo kereka wowe wabasha guhangayikira umuntu ku buryo wumva rapi uzajya wikundana mpaka cyangwa ukundana ijoro rimwe njyewe umuntu nkundana nawe niwe twakundanye kuva navuka ni wowe uwo muntu ni wowe rero
Ni nawe tuzabaza. Mani, boro yanyu nyine iyo ni yo hantu wa mbere ngo interview ngatana imbavu ziri kuni su kwisekera se. Nabo basitse. None no ngende. Ariko rero kababwire. Ni kubona pita ko kwabeshye. Kubona kiti. Ameze nk'umuntu ubana n'umugore. Ari kwitwa nk'aba papa. Mani, uyu mudrama umbabarire. Ukuru uri kukubona umeze nk'umuntu ubana n'umugore. Dore ubundi karakterizira nk'umuntu ubana n'umugore. Arabyibuha, urukumva. Ugoranye ndutubwira nimba nyine ari zigenda zivivura. Nyambo dufashe wowe uzaje tuvivurira tugura ati wenda ko karaba. Crafton ni nagabana n'umugore. Ariko Crafton arabyibushye. Bagira. Bagira. Rata wowe nyambo jupiye. Crafton yararwaye. Icyo nago icyo yakishye. Oya Crafton yararwaye. Amaze igihe kinini amaze oya. Hehe. Yabyibushye cyose buretse. Yabyibushye cyiko nejo twari turi ku. Buretse. Ko zira Bluetooth akizifite. Aracyafite Bluetooth. Yigo aracyafite. Ashinge resto. Ubu nkize bavuga ngo connected. Umucyumweru gishize aje hano muri interview. Aratubwira ati namatama nari maze kuzana yagiye kubera stress za business. Ariko rwose akabyubuka ari karaje nyuma yo kwivuza. Nawe kigereranya Crafton sibyo? Wo muri zandirimbo ze ngo fata telefone nkubwire n'uyu bana n'umugore. Nawe fata Phil Peter urumva wo muri 2016. Yari yumutse abantu twese kera twari twumutse. Ese kwifata n'umugore? Yigeze guhakanira. Ariko yabyibushye. Byari se yari igize yarakocoye. Yarakocoye. Ese umugore kuri kumurwanya kubana nawe hari cyose. Nyine uramufite wowe? Uramufite nicyo turi gukubaza. Umugore nge. Oya, oya noneho umugore nge. Umugore babu reka. Umugore nge, narabyibushye. Narabyibushye. Ase urimo neza, urimo neza kabisa. Ahubwo umugore mubana sinzi impamvu ahise werekeza kuwo mukundana ashobora kuba ari umugore ari mama wawe ari auntie ngewe ariko ndibana eh uri ibana urumva aho ngaho twashyizeho x naga rivi kubyibuha nago nta dread cyangwa tentire yigeze ushyiraho nigeze kuzishyiraho ariko nari mfite dreads tete brown urabona yuko afite best uziko nk'ibyo bintu byo kunagasatsa bo akashokoje bagashyize ku murongo atarasukoje se atari igitekerezo cyarebye urabizi ko atari igitekerezo cyawe abakina bari cyabari ikibazo none se ubu ngubu wowe ukabase kuri kwigerera yarange dukora akazi kamwe ko ntabyina byananiye nabigerageje bikana ariko yavuze ko ari challenge wakubise aya sekarwe byashabutse narayi challenge inzira Amivzi ndiye ribatite utite ni wowe muntu tumeranye neza kwanza kuko we byibura mu bintu nkorana na kimwe akora muso munyamakuru su mudije sindu mudije sindu no muhanzi bazo twagirana mwakigirana ikiyese aha kize ko na best friend nshaka ngo na nire sukubwiye ko umuntu natwara ufite uburambe mu kuba best ndeze akubwiye ko ngenza ahindura best ubonye ko abenshi ni wamuhera best ukurekirita muri experience ufite nsha ntase ko katanyishura best yamemeshe none ibaze none uko ubikorera ubuntu ubonye guhemba nago none se aka nakazi ndimo none se ubwo usanze kwa kuna guhangayikira haje ubwo guhangayikira kumurufa sha ubwo byazaturika birenza aho biri oya ta ubona yenda gusara sha birahagije pe n'uyu mbese warafunza amaferi ntaho mu kinyarwanda kiza yaranyuzwe I know kandi ubundi ureba ku ruhande n'utaranyurwa harya ubundi zindi nshuti magara twari tuzi ntizijye zitandukana nshuti magara biterwa n'uburyo babanye hari ukuntu nyine hari ukuntu baba inshuti magara bagashaka kubizanamo ibindi bintu nk'ibyo ubwo ibyo ngibyo uyu utekereza wabitekereje nabibonye urumva watanye urumva mane yo rero yo mushatse kubizanamo ibindi bintu nyine birangira umwe atangiye kubona ibintu kundi undatabibona kundi bikarangira umwe yagiye umwe abwiye undati tubihagarike reka mubwire story ari bintu twize muri premiere batubwira umugani wa bihehe bihengo bayiziritse igisembe sembe hano hejuru hano kugahanga ngigende inyanza igisembe sembe harya ubwo si kibakumurizo w'intama nubwo ngo bihehe ntago bishoboka ko yageza igisembe sembe urukumva aho bayitumye ntiyamara imyota ingahe itarakiri gata biragoye none se icyo gisembe sembe n'ibintu n'abaganire bihe ninde se nabibutse n'amatekerega reka mubwire babo ntukajye wifata wowe kuteye
Niburi yo nama. Eje ndi ntama. Wo ni gihe ndabigihe. Eh. Undiwe ashaka kuba ari. Ariko ntago navugaga ku bantu bari hano. Nari kuzuza tutari kuvuga abantu bari hano. Okay. Yego. Ukumeze uko abandi bantu bameze ntago ari kabandi bantu bameze. Yewe akantu arimo kumenyera nakantu kukuntu bumeze nkaho warakaye cyangwa. Nago mba narakaye. Ndakazwa n'iki? Niko karo kako wisanzwe wisekera ariko nyamwe. Nukuri kw'Imana niyo nibaze ndakaye ari ruhande rwanjye. Gusa gute warakara pesto wawe uri kumwe nawe. Wabigenza gutarakaye. Ndamuguya. Itakora mu batana kibwira batana. Ndamuguya guya. Mama yongo yo. Komare. Ni kiye kintu zigikunda kumurakaza? Ndikunda kusemara. Ndikumva titi yawe mu papa. Ngo ndamuguya guya. Nako kari kumva. Titi yashimye urugo. Yarashimye ni mama yawe rwamuguye neza. Ngumbiye kabani. Titi. Nicho zigikunda kumurakaza. Kintu gikunda kumurakaza. Kana kunda kumubona arakayira. Wa gakenye numubona ni icyo byamuraka. Urakara ryari? Sha ntabwo nabyibuka kubera ko ntarakaye. Sha teta aho sinarakuveba. Ntabwo njye njya nkunda kumubona arakaye. Akenshi abakobwa kumenya nimba yarakaye cyangwa yishimye biba bigoye. Ok, aramutse yarakaye. Ni icyo uzi wamukorera agahita aseka cyangwa akishima? Ndamubyinira. Anyuze mu bivuze ngo ndamuguya guya. Ndamubyinira. Musaza kubitipa. Akwize kubyina baba. Bugenda n'ibyuma. Umugara akaba ari scratch. Nanjye mikoro nzaya yigenda navuga mita ntangira ikiganiro. Narakare cyane nzamure BPM. Tudunda. Ubwo iyo nyambara akaye cyane. Titabyina inzayirwa izo bari kunyonga. Kaita garuka muri mu. Ukora ka intermittent setting ibyo. Nuko tucuranga. Nuko zagura ibiti. Ibidasa umuriro. Ya bindi bya rampa n'imbari rampa. Yamuragenda gashira hejuru ya nuhuza. Ya kanopi. Ariko rampa umushaka yikino. Erego buri Peter ka mubwire nge ndi mu bigeragezo. Ni kuri kw'Imana ni bibazo ariko ntacyo. Hari wo utwaye mabaga urwaye mabaga urwaye iki? Na urwaye mabaga. Umusizi bamwe bajya kwitiranwa na promotion y'ibiryo baburi wa kabiri kwa Austin. Yabaga. Nyambo nanye bonye umukobwa gusa nawe namugira pesto kabisa. Yego se. Na ni se no. Ariko ari wonze utayugize pesto kabisa. None se Nyambo Musa yari mwiza pe uriya mukobwa. Uravuguhe. Wo ku gisozi. Ego. Ntabwo banabibuka. Kubera. Ni wowe ku gisozi uri kuvuga? Se wari. Ntabwo yari mwiza nkawe. Mose yari afite ayo maguru. Ugira ngo mbivuge byose. Mose yari afite ayo maguru. Iyi. Reka da. Oh yes. Okay. Baratugambaniye. Namugize iki se? Aha. Nakoreka no kwikora interview. Atuma mbivuga. Ukurabizi numbaza ndagusubiza. Nakoreka no kwikora interview. Rata icyumweru cyanjye. Ese mujya gusenga? Cyane. Uyu munsi mwateraniye he? Kuri Zion. Hano hepfo. Twigishije gute ijambo ryagufashije wowe? Nyambo reka bari buri tubwire. Kuba Uwiteka ni ubwenge kuva mu byaha niko kujijuka. Aricyo byagufashije se cyangwa byumvise gusa bihora rimufashe. Iyi batubwiye ngo tunaganirize n'inshuti zacu nka za Babu na Peter tubabwire iryo jambo nabo ribafashe. Ngo kuva kugirute? Musa vitre kuri televiziyo ikora mu misatsi ya best. Kuba Uwiteka ni ubwenge. Yawe se. Yego ra kuva mu byaha niko kujijuka. Mbo waburaniraga. Ubeye mukuye mu kanwa. Yo nugukorera ibimenyetso bizamura ubushagarira se mu ruhame babyita kwishimishiriza muza urumva rata bavuze ngo kwiri ngo kuva mu byaha niko kujijuka no kuba Uwiteka hari ijambo pasta Cleophas Barore yigeze kuvugira hano aha ibizonga mubiri urumva wabyumvise
ibizonga mubiri ibiki se byo izonga mubiri buriya ni nkantuza singa sing feelings ehoya singa karese ego yesu karese ubonye cyongereza n'ugushimasha imikino nyine touching touching muze kumusatsi mundi kutumbanya uziko atuma umubiri uhita uzongerwa kuri televiziyo nese nawe kuwigira gutya uri kwiga urumva hari umuntu ubyikorera nta muganga wiganga nese umusatsi ni umubiri eh harya ubwo ntago gufasheho ntago ari gukora ufati yakoze hano ngira ufati ni wowe waruzingiye ntago ntago nongiye waratawungiye ntago nongiye kubera icyo utakongera niba bitaguteye ubwoba tite ntago nongiye Niba tarabakosa kuki utakubye washyizemo ubwenge bwinshi natangiye kuzana ibiboro by'ikinyarwanda ngo niba ari inzonga mu biri uzi ko nyakoma byo kumera nk'ibifukunye kandi mama ne nyamba se baba mu biri bifukunye ibyo bintu bibizana hano abana bari kwikoranira uri kumva none se titi wabasha gukira filime nagerageza kuko ari niyo nakinnye yihe harye bayita ngo iki the forest sindimo se eh the forest sinshyashya se siri gusoka oya yarahagaze ariko nyine niyo ni yavuba icyo nashaka kuvuga katari ya kera eh urimo uburimo ukora iki ndi gutabara nyambo nyambo bari ko ari bari zamfashe n'ibizashira gamba nukuri kwimana nawe nawe iyo script yari sanga gukina filime se nibizashira nabasengeye rwose iyo script nagari ko yari yanditse bayongeremo kugira ngo ingo yagiye ngemo nyine yo gutabara nuzi ko yari abuze umuntu umutabara mu ishyamba flash I'm the fastest man alive gamba muyakure ukijya muri iri birahagaze maze kumutabara yese yagarara cyagambire cyane niho finali yari iri nuko nabarwa yego ni sawa cyane tugize amahirwe twakiriye n'ubundi titi na nyambo urabizi ko twajyaga dukunda kwibaza ku bantu bajya muri Gen's Comedy tuvuga tuti se iyo baserereje umuntu bamuvugaho ntago bijya bimubangamira kandi nyamaze kujya inshuro nyinshi bibasira nyambo ehinda bakavuga kuri nyambo cyangwa kuri Titi Brown nta kintu bijya bibangamira se wowe ko batakuvuga aha naramuvuga ariko ni akantu kamwe gusa bahora basubiramo kuko nawe ngo bahinduranya abakobwa ninde ni rwo rugero bahora bamutanga bahinduranya he wowe kuri televiziyo se burera dukora nta n'undi mukobwa ari waza hano twize tuvuga kuri televiziyo navuze he ko nta kampani ubuzima busanzwe ndayifite ndayifite sha babo nyine hari ibyo bakuvugaho ukumva nyine ari ibintu bisanzwe ako nanone hari igihe nyine sometime barengera njyewe kuri njye wenda nta kintu baramvugaho ngo kimbabaze ako hari igihe bavuga ku wundi muntu ugahita wishyira mu mwanya wo kuvuga ati ibintu bishobora kugira ute kunkomeretsa ari njyewe hari igihe bakabyamara hari igihe bakabya hari umunsi bagukabijeho yego wowe ubwo munsi nari impari bavuze ngo iki yewe nabikwirewe sawa kandi ni ngombwa kabikubwira kubwiye ko watwaje wari umunsi bakabije nyine tu kuri wowe kandi ndabanda nahanze kandi ntabwo ari we wenyine ngenza abantu benshi bakundaga Gen-Z ariko batakijyayo kubera nyine ushobora kuvuga ku kintu nyine kumva pari yuko uri gutera blague usuzuguye umuntu cyangwa se uramusebeje agahita avuga ati aha niba ari ukuntu bimeze wapi cyangwa se akaba ari umuntu ubikurikira kuri social media yareba ukuntu mwibasira umuntu avuga ati wasanga ari byo nyine ngiyeyo bakankorera ibintu byambabaze zareka ndeke kuzajyayo so ugasanga nyine hari nk'abantu ngiye najyaga numira nanjye bakavuga ati bamvugeho bajye kundeba ngo bahite bamvuga so ugasanga ni nyine hari ukuntu nyine batera blague kumva nta kibazo ariko hari igihe barengera cyane kabisa ubu rero mureba babo baba afite imigabane muri Gen-Z Comedy niyo mpamvu azanye icyo kibazo nakibwo turamutumye ahubwo buriya narengiye niyo mpamvu ari reasons iyo isho narengiye no kubaza nti merci ni inshuti yawe buriya bizahinduka ubwo mu bibwiye uyu bizahinduka afite n'impamvu abibajije mba mfite impamvu ariko se ko mwese ntabwo mwateganyaga kuzabihindura twabitekerezagaho ariko urumva
tukabanza tukuviva mu bagenerwa bikorwa nanone. Okay. Niba bikubwire rero noneho neza neza neza. Fata agapapuro binyandikire. Nta kibazo databuje. Agapapuro cyane na telefone nta kibazo. Nta kibazo habamo pepa nayo yari ukoresha. No twashya. None se ko Melissa ari inshuti yanyu ndetse n'abari abanyarwenya. Ntago mujye mugerageza nko kubabwira tubwire niba guvuze nk'ikintu kikakubangamira umwe muri bo. Ntago ushobora nyuma kujya. Kuko byo baje hano baratubwira bati akenshi bajye gutera blague ku muntu. Baba bamaze kumubwira. Urumva actually arabikubwira. Haruza akakubwira ngiye munsi ndagukora blague namaze semeze gutyo kana mana none ko mwangiye ipani kintu kinsebya. Ego. Akaba yakire nyine akaba yamenye ngo ndabitwara muri uburyo. Ariko hari n'umuntu noneho ubutana biteguye ahari kari kuvuga. Mutanavugana uti just ugasanga nta nibyateguye. Kuba yicwa babonye aho imbere agahita akora ikintu atateguye ni handi usanga ikintu utateguye akenshi gikomeretsa umuntu nta nibyo wamubwiye noneho so ariko abandi bo turaziriya blague badutera hari abantu baba barazumvisha mbere ese niba kora rihaso oya burumva ni hagati yabo n'umutozi yagiye gukina match baba barakoze hari igihe ariko bafana ntago baba ashobora kutakubwira blague yose ashobora kukubwira ndabikora muri ubu buryo woka mugaho okay ntacyo ariko ntuze gukora ikintu nyine kiri mu nsebye ubwo mwiciye nyine kandi nyine babikubwiye eh ani njya kugegera ariko abiko abikubwira nka mbere yashobora ubwo ati wihangana uzu muti wanyu utazi niyo mpamvu wahora bansaba ngo nzazubanze baranye n'itabo ni igitabo kandi nabonye n'undi wari iposita igishijwe ndetse bakazankorera shoti yanjye ariko ni ahantu heza mani ni ahantu heza uzi ko nishe akazi k'abantu ndi buriya joke zanjye zirabinze gute wumva wahemukira naho zijya se igihe uzazira zirandindiri ya babo ariko ku rundi ruhande ni heza tuhura mu mutwe ni byiza kandi ntabwo joke zose ziba zivuga ku bantu hari n'abazi ntibavuge ku bantu kandi bakabasetsa nyine mukishima ariko Jane's comedy ni ikintu cya dad ikintu abantu bakora kidafite comment ntibakivugaho gutyo ntabwo kiba kirenze ariko iyo abantu batangiye kukivugaho urumva urwego rwo kiba kirenze byabaye kabisa kandi ni nasawa cyane titi wihangane ubwo iyo blague ninde wayikoze ngo muhamagara gusaba imbabazi irayiva agomba gusaba imbabazi izina Titi Brown bitabaye byose agomba gusaba imbabazi izina Titi Brown narabimubwiye byararangiye bitabaye ibyo kariyeri iri mu marembe iri mu mazi abiri kariyeri iri mu mazi abiri aha ariko titi ntujyurira ntujyurira shaka itabe ameze nk'umuntu warira ngewe se oya ngewe nanjye babo yabinkoze none nawe urabinkoze mani none se umuntu utarira se ubwo ngubwo nabwo namakire ku muntu utagira amarangamutima reba ukuntu ryava wamureba nyariwe ni enjoying na nyambo marira noneho bahuye bari kurira none se umugabo kubona umugabo wari kurira ubona bimeze gute nyambo ndira he umugabo ngira eh sorry na besto besto wanjye se ako nyamba azi ubwenge cyane kabisa buriya kenshi ubundi biba bigoye nkuko ibyo bintu bibiri bigendana ariko uyu mwana arabikoze kabisa wapi wowe yakonyurira muri filime cyangwa nanyeze ngo ndi bwabuzima nyamba maze rero ubashatsira hano live yarira ntago yarira ntago yandizwe n'ubusa ngaho ubusa ninde hano ubwo ni Peter ubusa mwe mugiye kumwa ngo ndire nese naba ndi kurizwa n'iki ubonye hano naba ndi kurizwa nande kwa acting so muri kwa acting se nizugo hano niwe ngiye gukinira filime mu nyishyure na amafaranga kwisi bona bishurwa ngahe se icyo ntugisengere bishurwa ngahe ku munota urajya ngarira umunota wose ariko nibyo wa eh hari plago tugushaka igihe kirekire uhita wigende umunota wego nago ndi mu mwuka wo kurira kabisa ndi mu bantu bishimye none fata amafaranga nago ziko dushobora kujya muri lockdown arishimye nta kibazo afite amafaranga yarabonetse unakira amafaranga ngo ndire shana abanciriritse nanjye ariko byaterwa n'umubare shariyo yose nirize hejuru amafaranga uretse muri filime kuri rukagerekaho n'izindi sene shapita reka nyagurire njyewe nuko ntafite iyo mpano njyewe yampindire yampindire uririra ngahe igihe kingana iki yampe nanjye amarira n'atanu n'itanu
Urarira uhogora nibimenyira bizi. Iyo warize biraza. Wewe nibyo ashaka. Nyeri byo nshaka. Aho kugira mpfune kuko numva biri. Wewe ongera facture mani. Ongera facture niyo hagiyemo nibyo gi. Kugira bikanazamo iminota 3. Na miliyoni 6. Urahinda. Umba famiye. Umuryango usanzwe. Cha urahinda pe. Emarira yawe. Na ingona. Na ingona. Na ingona. Irasetsa. Ni sawa cyane. Ari wowe na Titi Brown ni ndukunda gusesagura amafaranga. Sha nago tujya dusesagura amafaranga ko ari gukoresha yose tuyakoresha. Sha umba nkubwire. Imibare. Ey imibare ni isomo rikomeye. Uragaragara Titi. Uko Titi ukurikije akantu avuze ngo urahenze. Ameze nka baba type urumva. Ko nabura family. Eh musohokana nkuru hakaza nk'umu diaspora mukaba murimo kugendana. Kabugira ati Peter tumugurira agacupa ngo avuze akahe. Barahenze ngo nagabanye wa. Atari uri bwishye. Ana amafaranga. Cirikana cirikana nge ntayo mfite. None se nyambo n'icyo utagusesagura kuri wowe. Kodesha amafaranga mu bintu bidakwiye. None se nk'urugero reka tuva bari nk'urugero. Uguze nka wigi 1300 wabusesa ngo yee. Biter byaterwa nayo mfite. Cyangwa n'icyo wigi za fasha. Wigi so kwambara se. Hari gihe mbanza yamba nzayikoresha mu kazi kanje. Bikamfasha kuba wenda nakora akazi kakagarura ayo mafaranga. Ariko hari gihe mboniye wigi n'ubundi nkareba nkavuga wigi ko biri kose. Nzayambara ngiye ahantu runaka byonyine muri filime ntabwo nzayikoresha ibyumweru bibiri cyangwa ukwezi reka nshyireho ibisuku kuko bizamfasha mu kazi kanjye nubwo bizanyicira akazi cyangwa se nkavuga wigi kanyigure inda nzayanyambara rimwe na rimwe so biterwa rero n'impamvu ugiye kuyigura ikindi n'amafaranga ufite ikindi nibona ko ari cyo kintu ukeneye ntabwo biba bigeze ako kantu ko gukenera ko wenda wongeyeho n'isabune nagiye kukubaza nti uzi nko kuntu nko kugenda nk'ibirenge biba biryoshye ukuntu imodoka imwe esansi ukuntu imodoka ijya mu igaraje ati buriya kuyigura byose gusesagura kandi wakubiterwa n'icyo ukeneye ako kanya ako wongeye muri ko kazima hari utubazo nongeye kubabaza ni utuntu tworoshye cyane si byo ni ukumbwira yego cyangwa hoya yego cyangwa hoya nyambo wakundana n'umusore urusha imyaka 5 ndusha wapi umukobwa w'umunyabwenge ariko uburanga budashimishije icyo ni cyatete ni cyatete yakubera umugore umukobwa w'umunyabwenge w'uburanga budashimishije yakubera umugore yego okay washyigikira itegeko ryemerera umukobwa gukuramo inda mu gihe yumva adashaka kubyara nyambo mu gihe umukobwa yumva adashaka kubyara just ubwo gusa baramuteye inda ishuri cyangwa se afite izindi mpamvu zituma nyine just nkuko ko yumva adashaka kubyara yaritse gusambana se ntabwo nabishyigikira ubwo nimba umuntu yasamye wo gushyigikira katwi abyara niba ubundi hari ibintu leta nayo yemera ko umuntu ashobora kuba wenda yikuramo wenda yitewe n'umuvandimwe we cyangwa se ari umunyeshuri aturuje imyaka nyine agifite imbogamizi nyinshi ariko niba ukuze wasambanye nyine ubwo ni hoya washyigikira itegeko rikuraho gutanga inkwano titi yego wese ko uje ushese kandi ari besto rwera yikuzagukwa nyine nyine n'isuburi ushaka kuzatwara umukobwa w'ubuntu atamukoye ese birakurisha wese wese nawe isari mu nima zamutwa reka nanjye ubwo ngubwo nanjye ngiye mu rugo nanjye shyigikira ko batazankwa yahubwo nanjye kubaza nti wanyu ni he numve ko mworoye yego inomire ndi byo wibivugaho kuko turoroye twagiye ngaho ibaza umwana wo mu nka rero utamukoye kandi bitirirwa n'inka koko ariko twebwe ko twebwe ko umukobwa ariko se n'ubwa mbere ubonye amasengesho nyukira ku kabari wowe nta gihombo kiba kiri kuko n'ubundi izo babagabira mu kwezi baziruta izo wakuba ibyo nta gitangaza hari ba amasengesho babyukira ku kabari kandi ngo wagiye kumwerekana iwanyu iwacu ryari nta foto twabonye muri kumwe n'umubyeyi umwe ni uwandi turi umubyeyi muzi ari uwandi tubwire ni uwawe ni mama nyambo mani sinamubonye mama nyambo ndamuzi woreba ute titi njye naramubonye ni mama wa nyambo ndamuzi
ni mama wanjye. Ndese kuki wagiye kumwerekana iwanyu? Ariko se ntabwo tunagiye kumwerekana mama yari. Twasohokanye na mama nyama. Twasohokana confession ngatembere. Atembere i Kigali hano hose. Yego. Uri mu basore berekana. Wabonye. Mu basore berekana wa hano hahenze. Hmm? Kabisa. Ni ndese wari wagiye kwerekana. Wabonye mama we yakwishime se? Ni tsikan inshuti se saba inshuti yawe. Ah, harumuga ariko zana mu rugo bakavuga batesha. Kiragiye. Nese ubwo wakanga inshuti y'umuntu. Niba ari aba mugendana. Meswe. Mama wa nyambo nyine kwa nyambo ni imfura. Ni imfura cyane. Ku buryo kuhashengaga ko nibyaba ari ubufura nabyo. Eh kabisa umuntu uzahakura umugenzi kabisa bahakoye gahunda. Ariko ngo ni wanyu baramwerekanye siko petit frère wawe yavuze. Nabyo nabyo bihakana. Abibonye mu kiganiro petit frère yavuze ko ngo ni wabo wamwerekanye. Ngo nabyo bihakanye. Ntabwo yabihakanye. Baramwerekanye wanyu. Eh baramuzi mu rugo. Eh ntabwo yabihakanye. Baramuzi. Ahubwo ni bicuye bako ngo mwavuganye ko mukundana niko mwabwiye wanyu. Ninde wabivuze se? Petit frère wawe. Ntabwo ni petit frère nyine. Ntagari twebwe. Cyangwa uriya ntagari petit frère. Ni petit frère wanjye. Azi ko petit frère njyamo nakudisinga mwa. Afite impamvu ze tu. Uzi ko nyine yagize ngo ntagari petit frère. Numvaga njye ari umuntu bafashe from nawe. Numuna wanjye unkurikira bwa gatandatu. Reka bare. Bararat. Ibwa gatano. Rudomoro Eric. Ariko nyine ni petit frère mu maraso tu. Yego. Ngiye warane nageze ngo mu petit frère. Reka modising nawe harimo difference nini gatandatu. Kandi gatandatu n'umubare mubi. Uyibuke ko nako gatano ntiyabyibukaga neza. Ni gatano. Urumva ko haje muri akantu ko kugira. Ariko nzamutera inkonje. Kabisa. Amuterera iki inkonje? Nge nzayimutera. Niba yaranze kumufasha se. Amufasha se yigeze amubwira ko agomba kumufasha imbere y'itegeko arabisinyira. Titi nise uriya mwaka ni mukuru wagomba buri wese kwihigira babu komeza unyibariza ibibazo family issue family uko nyambo ako nyambo nawe ntago tuzabigushimira ntago washaka umuntu umuca kubavanda imwe baba arimo aratubaza niko yavuze ntago nemerewe wapi ntago ari ufite ijambo telefone irimo ibibazo ahubwo mikoro yawe bayifunze babu reka ako kabazo ka famiye tukarangize mani ni famiye ishusho tumenye ko twigisha abantu ko tumenye ko twigisha nk'ubu nkange urumva iwacu ntabwo bigeze nk'urugero iwacu kubibwira nde nk'ubu nkange kubibwira nde nyambo kubwira n'abantu bose badukurikiranye namwe muremo iwacu ntabwo bigeze baganira ngo bavuge bati rero mureke tugurishe inka cyangwa ubutaka teranye mwemwe mwicaye tureke Filipita bari bujya kwiga nabigeraho azagaruka dufasha urumva iyo nama ntago yigeze ibaho niyo mpamvu nanjye ntawe ngomba kubujije kwiga mpamvu nanjye uwo mfasha ni uburenganzira bwanjye ntabwo gufasha n'ubundi ari itegeko n'uburenganzira bw'umuntu reba nako karerega mbajya ngo numve niba ariko namwe mugatekereza wese ubwo mufasha wigeze ubo basaba barabukwima wigeze ubu basaba barabukwima mbese kariwe mukire muri famiye y'iwabo uyabasabika ngo yatarabo umukire nyine akeneye ko abimukorera yigeze abibasaba barabukwima yigeze mu nama ya famiye y'iwabo yitsamuye baravuga ngo nako niko none mwana wibaze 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 ukuntu umeze nabo akaba ari nge mukire we patoro muri famiye wibaze famiye wibaze fit none urubuga ngarajya kubaza kugufasha buhe ariwe bahanze amaso ariwe cyane wa mwana uzakiza famiye uko abanyarwanda bakiriye gender balance biri mu bitera amatiku mu miryango ni nyambo ntabwo mbibona gutyo titi wowe yose ako ko naka mwese yegereze mikoro uko abanyarwanda bakiriye ihame ry'uburinganire biri mu byongera amatiku cyangwa amakimbirane mu muryango biri mu byayongereye biri mu bitera mushobora gutera yego biri mu bishobora ariko ntago byongereye amakimbirane ariko mu miryango yaraniyongereye yariyongereye ariko ari akaza ikindi kintu agomba kwiyongera urumva uzisi impamvu ni ukuvuga ngo imanza kugusubiza ukuntu buri gihe nibyo bije gender balance sibyo hari abantu bayifata na neza hari n'abayifata nabi sibyo hari nk'umuntu ukora gender balance akumva yuko ko agomba kubahuka umugabo sibyo akumva ko nyine ya title y'umugabo mu rugo urumva nyine yavuyeho kandi njyewe njya mbwira abantu bamwe nkababwira ati
isi ahantu hose izaba izagera umugabo azaguma ari umugabo mu rugo n'umugore aguma ari umugore mu rugo nuko ngo nyeka ko umuntu watekereza ikintu cya gender balance no kubaha igitsina gore kuko wasangaga ugasanga nk'umugabo ni babagabo bavuze ngo urumva like umugore nta idea ashobora gukora umugore nta ashobora gukora iki umugore nta ashobora gukora iki so ngiye nkeka yuko ari cyo kintu cyatumye isi ahaguruka ndetse n'igihugu cyacu kugira ngo n'umugore abashe kugira ijambo kandi abagore kuko barashoboye ndabesha Peter kuko ubona ko ni no mwiterambere rinini igihugu ni mwiterambere barashoboye byo uvuga wese ni muntu cyangwa ufite njyewe ndamgenda mufite ufite umugore kandi mudutangira ikiganiro batubwiye ko wibana nyine ndibana ariko ndamufite akora ataha akora ataha urumva rata babu ikintu ndi kuvuga rero hari abantu babikoresha mu buryo bubi akumva ko nimba baravuze ati tugira uburinganire hahitazamo agasuzuguro ugasanga umugabo maybe arakubwira ati can you cook kakubwira ati reka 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 nawe ugenda mu gikoni uteke shano wese nafite ntago ari kumugaba atabikora yego ntago ari kumugaba atabikora ariko cyacyuba kwa kubahana kubaha ko ni umugabo nyine w'urugo like ugasanga biri kubura ugasanga biri gutera amatiku ugavuga umugabo akavuga ati wenda niba umugabo atashije saa munani n'umugore ugasanga ngaratashe wamubwira impamvu ati genda bara nyine like turangana mu rugo ifirme so ngiye nyeka ko rero hari abantu bamwe bumva ubusobanuro nabi bwa gender balance bigatera amakimbirane ariko gender balance si nini urataha ryari ari ufite amafaranga yego amafaranga no yegora yego kugeza no gusi numva impamvu ba warakaye cyangwa ni kuvuga wari uvuganije inyo nk'uburasetse ndabibonye gutarakaye ndabibona ko wishe sinumva impamvu uvuganije inyori n'ubu ngiye yego ko kandi nakugaho kantu ntari kukamenyera kuva twatangiye sa kweza gutunganya dorebe ukuntu bayakana keza none ubusi turi kubibona ese ni bwa mwiza ase mana yanjye urashaka ko wikarumaga ye titi twagiye birakwiye ko mu mashuri yisumbuye hashyirwa udukingirizo mu rwego rwo kwirinda sida ukurikije uko uhazi birakwiye ko hashyirwa udukingirizo mu rwego rwo kwirinda sida ubundi udukingirizo tugomba kuba turi ahantu hose si no mu mashuri gusa tugomba kuba turi ahantu hose mu rusengero none se sa nyine aho bishoboka aho bikwiye nyine niyo mpamvu rero ratwe tubaje niba aho bikwiye mu musigitara ka box ko takagakenyereza se mu rusengero ukurikije imibare statistiques ziba ziri imihanda nyine zigaragaza uburyo abanyeshuri nyine batwara amada numva ko ndumva bikwiye yego ni yego ariko titari smart cyane ariko uziko iyo debate yazengurutse igihugu cyose muri 2014 kidukinyuze mu mashuri yisumbuye narahagiye ahantu hose byagiye bibera ku rwego rw'intara n'abagavana bazagamo yatangijwe n'umuryango witwa Ihorere Munyarwanda niba nivuka neza ariko yahuzaga abayobozi b'igihugu batandukanye igahuza abayobozi b'ibigo by'amashuri n'imiryango itegamiye kuri leta ariko ifite aho ihuriye n'ibyo bintu nyine byo kurwanya sida ku inda ziterwa abangavu n'iki ariko icyo gitekerezo baragikashije baracyanze muri kaminuza butari nyihega bwazaga buri wa mbere kwa mbere hajyaga kugera bwarashize urumva Peter wowe wacekingaga bwaje ukajya no gucekinga ni ukuvuga ko wamufataga mu ba mbere wasubira ugasanga bwaje urumva urumva nyine nk'umuntu ukase icyo nk'umuntu wakase icyo gitekereza abayirengagije reality ari wenda 2014 nyeka ko igipimo biriho ubu kitanga ariko zari zihari ariko baranazigabanyije niho hagiye hanashyirwaho gukarishya kw'aya mategeko guhana abantu bagize gute hari rate ikomeye kabisa y'abana baterwa inda ariko amategeko cyane agonga umuntu mukuru wasambanyije abangavu bate ariko hari n'abana basambana hagati yabo kandi rero Nyagatare bariyo ariko ntabwo biba biremereye cyane ni ho bari da
Gereza y'abana. Ee warugize ngo niho ubushyuhe buherereye. Ngwe narabyo wende kwasanga nibyo. Ee statistique ze. Ishiraho bari mikoro. Nyambo twagiye umukunzi wawe akubwiye ko adashakaga kumukawe na Titi Brown wamureka. Meze nge gushuti bwanya n'agakungu. Akubwiye ati n'agakungu bwo bizya. Baravuze ati yego cyangwa. Umije ati tukurashatse ku cyo kibazo. Agisubiza. Utagira usobanura. Kandi nibyo. Nago namureka. Wari ku mukunzi. Umva ati nawe. Umva ati umva ati. Arisubirije. Nago yandika. Nago namureka babu. Okay. Mani zamu. Ese mwamenye yuko Vanessa yambitswe impeta bwa kabiri. Bwa kabiri. Yena bwa karindwi. Bwa kabiri mani. Nabonye bavuga ngo wayimwambitse imbere ni wongiye kuyimwambika. Oya, wayimwambitse imbere ni Putin. Ni Putin. Uyu nago yabagaye. Vladimir. Umugwiza atunga Putin ni wari wayimwambitse. Kiragiye nago nyambo yari imihanda. Nago yari imihanda nago yarabize. 2019. Hari kintu cyera. Dore ngabariye. Umusore wayimwambitse kabisa. Nubwa kabiri mani. Ariko yakundanye n'undi musore nyuma ya Putin. Batandukana 2022. Yenda kuyimwambika. Yabwiye ko ataba hari singo ntago yamwambika. Yarabivuze ariko Vanessa yavuze ati ntago yamwambika ari singo. Yavuze n'icyo bitera se? Oya ntago yakivuze. Ntago yakivuze ariko urabyumva. Ngo nyine ngo akunda gukundana. Eh. Ntago yamwambika ari singo. Ariko mana. Urukumva? Titi twagiye. Umugore wawe aramutse afite besto w'umuhungu. Ariko uri gusimbuka mana ibintu. Kandi nge nari ngiye kuvuga yuko iriya meta ya Putin Vanessa nanjye nari kumugira inama yo kwikuramo. None se waruza kumukurikiye hehe nimba yaramukurikiye amafaranga cyo cyatumye yemera impeta yari yashize nimba yaramukurikiye urukundo byurabizi gute nimba yaramukuye hehe gusimbutse hari ikintu gituma umuntu yemera impeta y'umuntu se byose mpinze wumva ijana hose isajya none se waruza impamvu yatumye yemera iyo impeta kugira ngo umugire inama ahubwo Peter we natubwire impamvu yari kumugira inama yo kwikuramo ngewe amakuru nari mfite we wari kugendera nari mfite na gihamya nuko uriya mugabo witwa Putin yari afite ibibazo byinshi kandi na Vanessa byamujyanaga muri troubles. Ibibazo yiteye ahora yiteye adashaka kuvamo. Si mu byiza no mu bibi se? Yigura. Wamufasha aho gukwikura muri ibyo bibazo. Reka dufate nk'urugero. Ubu Titi Brown ni best wawe. Uvumbuye ko yiba. Umbuye ko afite akageza. Abivuge ku mukunzi kuko turi kubakunza. Tujye no kuri best umukunzi wawe ari ibindi bintu. Best ko besto uramuranagumana ugasiga umukunzi nkuko yavuze ati ntago umukunzi yatuma ndeka best wanjye. Sibyo se? Ubu ngubu Titi Brown uvumbuye ko afite ako kageso ko kwiba. Ebana. Kesi ya mbere barabahagaritse mu muhanda muri kumwe. Abara n'abafatanye batangiye kujya bakuzanamo n'icyaha cyo gufatanya cyaha. Batujyana ni sheni. Kuri burigade, ukaviramo burigade. Ukasha nakugira inama, nkagusengera, nabona byaranze, nkakureka. Wumva? Ariko nibyo, biri seriye. Ugira umuntu inama rimwe kabiri gatatu gatanu ukamusengera ukabona n'Imana byaranje wavuga ati nibyo Peter rero nawe yavuga ngo niba wakihanganira kwiba gusa ukajya umufasha nyine ko ibintu bifatika Yesu wabwirwa ese babo nuko uteye ureze wewe ukamukura mu kwiba ibibiriti n'ibiki byose n'amajerekani abibunga mu nyara kwiba banki babu kunzi ko kwiba banki kunzi ko irambeho wayumvise irambeho ko wayumvise kiwa gitondo babu wabyore ase muri gereza harakonja ko bavuze ko abamu bucucukiye aho bashiwa hashiwa kubi akonje kuri subo amazi akonje ni ikibazo muri iki gihugu abantu boga amazi acyuke ni bangahe muri no ayo ari amazi banza banakonjesheje si gusa abakonjesheje ari mu kidomo ruhanze ugiye sukagaruka utoze wabacahe kanyesu kukunze wabacahe ariko ni muri gereza koko baze ko no koga bataramuhitamo ya twikomereza rata bari bakwibukije akira kareka ngo bagwe babu tiga tuba turi kuganira ikirimi mwe mutazi na Peter ariko nawe wasanga byaramugezeho ntitubimenye nejo nge navuye
Api pitao petao ngiye nzibyamugireyo twari turi kumwe kandi nta kintu twabonye. Nta kintu twabonye. Titi umugore wawe aramutse afite besto. Ukurikije ukuntu bo besto uzibumera. Wamureka kagomera. Yego. Namureka. Akaguma afite besto. Wazamumaye nka mubera. Ndese nabahisemo aho ndufite isubiza shimishije. Ndagwanime. Ni ikibazo riganiwe. Oya nakora uko nshoboye akamita. Ndese nabafite aho ndufite isubiza shimishije. Yavuze ko yahita mu bwenge y'isura. Besto bugendera ku isura. Isura se rayimaze. Oya abafite umugore uya kamubera besto. Nyine nyiri bo besto bugenzura isura. Yegora. Asura nta kintu imaze. Njye ukomeze kose ndi yangana. Isura nta kintu imaze. Kandi nkurikije uko nyamba ari besto wawe. None yibaza umugore wawe. Ibindi bindi. Oya ntago ujya gukomparinga best friend n'umugore. Oya nyine ibaze none umugore wawe ukuna niba best asagurike. Nta kindi kintu ari ubesto gusa. Ibaza umugore wawe noneho mwirirwa nari njora gataha ukuna wame. Niwe wa mbere mwiza ku isi. Mbabarira umpuze nawe ngiye ndakora ibishoboka byose. I got you bro, I got you. Uzaza kuma nimero cyane kabisa. Mubere best. Yego. Okay. Cyaza ruko nta interview njyanjyamo. Titi, ubona nyamba banye n'umugabo umeze nkawe uko ateye. Ubona byaramba. Ahubwo se bazatandukana ryari? Infinity. Urakoze cyane. Santi. Ntumva yakivuga nabi shaba buri. Ahubwo ari kukibaza nyawe. Oya. Ikibazo ari kukimbaza. Hari impamvu ukimbajije? Okay. Ntabwo wakwivuga nabi. Ntabwo yivuze nabi, ntabwo yivuze neza. Atubwiye ibihari. Ngo hari impamvu ngo yakimbajije. Ni sawa cyane. Ngira ngo pese byagenze gute cyagiye amusaba kumubera girlfriend sinabirangije. Byarangiye bite? Azagenda birangize biri kuri YouTube. Yande. Ya Titi Brown. Ariko shanabonye banabireba cyane. Bakore subscribe. Barabireba kabisa. Ahubwo mujye mukora ama video menshi. Kuri iki mudakora menshi? Hari igihe tuba dufite akazi rega bira ntaga ngewe ntago ari bwo buzima bwanjye. Urumva uyu nguyu kubera ko akenshi aba ari gukina movie kuva from Monday to Friday. Urumva Saturday ugasanga ngengeza akazi kenshi. Tukabura uwo mwanya tu. Titi uri umubyinnyi uzi no kumva umuziki. Hasohotse indirimbo ebyiri ku munsi wo kuwa gatanu. Hasohotse indirimbo ya Print nimba ari Print. Hasohokana iyo foto. Ibintu nabonye by'ababyinnyi bo mu Rwanda nibikira. Ko numva nawe ntabyibuka. Ibintu by'ubu DJ byangwe nibiki baherutse kuvuga ku babyinnyi bo mu Rwanda. Bavuga ko batajya bahimba amafoto. Ibintu nabonye bibi. Bari kuvuga ngo ntabwo bajya bahimba imbyino zabo bategereza ko Diamond n'abandi babyina bo bakiga. Ahubwo ni DC Crema wabivuze kuki mutari kumuvuga se? Niwe wabipostinze. Reka tubyihore. Oya ariko buri muntu wese aba afite ukuntu nyine yumva ibintu, sibyo? Nimba yaranabibonye n'uriya Diamond avuga nawe nababyina dance z'aba Nigeria. Ntabwo mubihakana? Kuko ngo dutegereza ko Diamond, none se Jugumira hari dance irimo Diamond mwabonye yakoze? None se Moromita hari dance ya Diamond irimo? Hari akaboro ka Jugumira wagakuye. Ni mu mutwe nyine. Nibyo rero ndi kukubwira ari ukuntu abana bakunda no kubivugaho by the way. Ngo ababyinnyi bo mu Rwanda ngo bafite nk'ikintu cyo kuvuga ariko yakiretse. Cyapita waretse nyambo nkavu. Sibyo izi ni serious issue. Urumva. Nuko ngo ari igihe njya mbona no muri comment abantu bavuga ati ngo aba bantu mbaye serious kuko ugeze ku kazi kanjye. Urumva hari n'ukuntu abantu bajya bavuga ati ngo tubyinanga ibintu bimwe. None njye nkababaza se ibintu bimwe ni ibihe. Nkababaza wenda reka duhere ku byo ngiye na creatines sibyo nkababaza nkajya muri Jugumira nkajya nkahera na kera mu kinyafu kugenda kuri za nightmare urumva nkababwira mumbwire ibintu bisa nk'ibindi ni ibihe uri kunyumva kubera ko nimba warabibonye dusigaye twebwe tubaho dukreatinga something kiri izi ku buryo izi wowe wagikora baba akagikora ngira ngo uri no kubibona ahantu izi ari guperforminga Jugumira uri kubona ko abaturage bose ari kugera kuri ya dance ya Jugumira bose bakayibyinira rimwe which is good sibyo kuko ari ukumuhanzi agenda kuri stage akaririmba gusa urumva na Kenny Solo arabibonye ko Moromita ahageraho akabyinana n'abaturage urumva Ei, nibyo rero aha. Ibaze ko nawe ubizi. Mwese ni urugero rwiza rwo mutaza kubyira. Ibaze ko nawe ubizi. Urumva nyine. So ni ukuvuga ngo muri kano kanya hari umuntu ushobora kubaza ngo koma sava ibindi bitero ugasanga ntabizi.
ariko ugasanga yafashe karaka dance nuko ngo dance zimeze kuriya zisigaye ziri mu bintu bifasha indirimbo ku boosting ye kugenda kuko hari umuntu utaba yakunze indirimbo agakunda dance hari umuntu udakunda dance akikundira indirimbo sibyo to ariko indirimbo kenshi ifite vibe iyo abantu batangiye gukora dance birafasha cyane bifasha indirimbo ku boosting so rero disc ngo nago nzi ikintu yashingiyeho ngo avuge kuri ngo dutegeza ko Diamond akora natwe tugakora kandi twe nzi ko ngiye nta ndirimbo za Diamond njye gukora njye mu ndirimbo z'abanyarwanda eh kuko akenshi kireka nk'umura mu byinyiwe hari uko nanyandikira akambwira ati Mozi iyo bone umushuti wanje munarebye ama post yanjye menshi abakome abari muri comment cyaza ku ma post yanjye akambwira ati bro Diamond yasohoye indirimbo wadukorera challenge nkabikora uzarebe nyine no kuri collabo baba bariho n'imbuga zabo sibyo yego twagiye yo muri covid sibyo so no kuvuga ko wabonye amafaranga y'indege muri mu gihe cya covid cyane urasubira yo rero muri baga yaje harya nabatesa sanitizer ahubwo nanyo nyongera kandi ngo sanitizer udore kitagiye kuvuga ngo twita ntongere ku masanitizer niyongere kandi n'uzi suga ari kunsa ngo ministeri sabe niyanshaka tukavugana iyi ndwara ngo bakubwira abantu akazi wa mugani wa sky tudo sinipanze n'akazi k'ikinyarwanda waragikora gakoze se wenda akakuri kugakora neza cyakindi ize excellence yavuze ngo nya nigisha abantu ni wowe yabwiraga yabwiye kiriho fasi barore barore ni pasteli wanjye rero imananye ni dadi arare no muno umugabo nawe bundi se komeza rata tubwire rata so urumva rero Peter urumva rero izo boro nuko nguko nuko nguko nyine bisigaye bimeze sibyo so no rero ugasanga ari n'ukuntu umuntu ashatse kukomeza bivuga ugasanga ashaka no kubishyiramo abaturage ariko abantu bo barabizi nge niho nge wundi ngutsindisha ibikorwa uravuga ngo ibintu nibimwe ndakubaza ati janda hari amwigishe jugumira sibyo nkahita mwigisha nindi ngambwa nganyirika ibyo bintu bisahehe Ayi komana we. Ni. Oni gumire muri makeup. Ariko umukobwa akora makeup. Oya nyine. Ako nakaba kanyuzeho ndimo gatindo babo. Hari cyose wari wambaje. Hari cyose wari wambajije. Yambo ni silent killer. Urugumba. None cyose ngene nakwibarije. Hasose ndirimbe pire jo bundi tse barasohorera indirimbo umunsi umwe. Ni big names n'ubundi zigomba gukomekinga big news. Sibyo. Wowe nka Titi Brown nk'umubyinyi w'umuhanga. Sinamubonye. Uzi kumva indirimbo. Iyo yabyinnye. Sibyo. Oya sindikure biyo yabyinnye. Wasanga kare akarakaza. Wowe na Benda na Jojo. Ariko biriya wasanga rakaza. Ni nyinshi giye kuza. Oya Ben. Eh. Cyane. Kuri wowe. Zira ndirimbo wazisobanura gute? Wazitandukanye. Rero ubwo majira kwaza kugisubiza nyuma. Ariko ngo wiyunze na Titi Brown na Jojo Breeze. Yego. Ngapfuye. Bavandi mwabuje buri bintu bapfa ariko nyine byarakemutse nicyo kingenze nicyo turiho abandi mwanya nakemutura yego nyine nabawe nyine aba se bahuriye wa munganye aka kandi uko guserera nabandi mwawe urakamenyere cyane utajya ubishyira kuri social media nawe bibamo nuko utajya ubishyira kuri social media bazaza bavuge uyu babona ujya kubona ukabona nk'umuvandimwe wisigiye mu rwamfuzo yavugiye kuri Rwa TV show the very niwe ngo bigeze kwereka umukobwa ariko ngo babirimwe oya ariko nanjye byambaye ariko babu akenshi umuntu nyine uza muri social media kuvuga about family issues abari ikibazo uwo muntu abari ikibazo nyine tu ntabwo ari family issues gusa abari ikibazo nagiye kubona mbona azake araje n'imbere arambwira ati ejo nari ndi kumwe n'umugore wawe ndavuga ye ntiyengire umugore se ati he tumwana ati yaravuze ngo ni umugore wawe ndavuga ati ngaho tuvugana he ati ndavuga mpa nimero zindi yo kunzi ifite arazima nsanga nazo mfite yitwa gute kuri Instagram we navuga ati twasanga twara nsanga aramfollowinga si mu following sino na muzika bisa luckily bukeye tujya hano uwo mukobwa arahaze aje gusoza ke umugore we umukobwa kuko nari muzi musuza nk'ibisanzwe bahita mubaza ati eh tumugabo wese ko musuje bisanzwe ngo ntabwo ari babuye nababwira kandi ntaraza yavugaga ko ari babo ku isibo nuko bigenda nuko biba bimeze yari hatari icyo zari mubajira atari nkubwiye utandukanye akoze urashaka ko Titi buri gubu agera yindirimbo ko akavuga ngo iyi ni mbi n'inzi ntabwo mugenga avuge ko ari mbi nose arumva yubwo nyine rero indirimbo nabundi Peter ari kubikubwira indirimbo zose ni nziza ibyo bivuze ahubwo eh wora bivuze eh ni nziza
n'impamvu ahubwo abantu baba instead yo gusupporting bara comparing ugasanga turi muri izo ariko titwikira nk'abantu nabo bakora ibintu bitari byo cyangwa nabo ubwabo wasanga cyo babashaka sibyo kubera ko ni imindi bazi ubuse kuwa gatatu ntihari hari kuwa kane ntihari hari ku kibazo soriyo umunsi indi minsi yari yabaye booked noneho baravuga bati ndeka kwanya kazima tubonye reka tuzisore nsi ngewe ibyo mba ndi gupanga nibyo buri gupanga ngiye mba nzi ibyo uri gupanga cyo ariko ari uwaba yabivuze mbere kazasohora undi agahita avuga ati ariko se zose ko tuzumva ubundi bitwaye ikimaze niyo niyo boss ko bitari kuri yari imwe mwa ariko witwa The Ben turi kuyumva nkanzwe niki niyandi mbese ni ibiki niyandi yo boss ko turi kuyumva kuri audio mark bashyize ari complaint yasohotse yari yo boss ko niya The Ben zivuga kimwe zose oh yes zinarimbe ibintu kimwe ariko nubundi muri tere kwijya nk'umuntu ahubwo nagiye mbona bakora inkuru ariko ntabwo ndayo ariko na The Ben yashimiye niyo boss kavuga ko ari we wayanditse like ari we kukibandira bigiye kurangira kukibayisohoye kandi ariko rino kuri nuza ya The Ben nayo The Ben Tiger bari Tiger wowe ariko ibyo birasanzwe none se ari indirimbo Ariel we zigeze gusohora nkabona yari yambwe na bwiza noneho nyuma ni bwiza uririmbye ari kumwe na nuze ni nari na symphony ubwo afite ibyo batumvikanye wenyine bose bagashaka kugaragaza ubuhanga ntabwo ariko byagenze zose ni Ben wazisohora zose ni Ben ubwo nyine ubwo urumva ni umuntu wa danje Ben ararenze ntabwo waba uri Tiger uri umuntu udasanzwe kuko niyo ya niyo boss yasohotse yanditseho print by The Ben yego ariko harimo ijwi rya niyo boss ari mbizi nose ubwo bishatse kuvuga usobanura iki uyu mwaka atugeneye aratubwira ati nubwo mwabivishe nyiririmba ariko dore aho yaturutse ubwo byanze ni byiza kuko niyo boss kari mu bantu bagiye banenga abahanzi batajya bamuhereza ku bintu yagiye akora byinshi bigiye bitandukanye ubwo nayo babayiguze credit nayo babayiguze bose buriya zongera kutwandikira indirimbo kandi yarakijijwe sha niyo siriya purite wumvaga ari iyo bakamara cyangwa niya kera kera se niyo ryari niyo boska mbese gukizwa bikwiye impano yawe kwandika ubwo se media yakoze ikosa media ngabo medali ntabwo yaguze ikosa ariko si ubungubu ari akazi ke wari ukwandikira abantu byamubuza kwandika ibaze musabye ngo yandikire indirimbo irimo ufite sosiso ufite banana sigira ngo se ni ibiryo kuyisohora nise ubundi sosiso na banana ikibazo kirimo ni iki wowe yadusubiza ahubwo ko atari ugiye kuyisohora nyine ntabwo ari we ugiye gusohora sosiso kuyikora kuyikora ngo ayishyire hanze ese wowe ukunda banana cyangwa sosiso azo busababu banana cyangwa sosiso akubwije inyoro urapinga nakubwije inyoro urahakana rata wowe ukunda ikinyambo sosiso cyangwa banana byose se si ibiribwa nyine muri byo ukunda iki byose ndabikunda amahinga ariko nibyo sa depana mboga tergo nicyo ari okay bisa none se ubwo titi ubikemuye ute biki ibyo ngibyo by'indirimbo nakubajije nose nari ndi mu rubanza wanaga urubanza ubwo birangije ute ngira ari nkubajije wowe iyakuryoheye mu matwi yawe kurusha indi ni iyihe sina nakubajije nziza ni iyihe zose rya zaranryoheye ese muri mu ya Bruce Melody urimo oya video ya Ben urimo yego kwa bantu kare kuko hari detetse hari igihe direct editing agafata mu masura oya ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ntabwo bikoko urumva ko ya Ben ye mba ndi ku ruhembe niwe wahimbye choreography zasohoka yego nayo ifite agacalenge cyane akatwigisha kandi katangiye ukuntu kugira ntabwo yenda akakubita gute se none se bwo wizeye kuri bugafata na best yagafasha se agafasha naye naba naga jugumira arakunaniye ngo urafata jugumira naragerageje nawe naratiti baze ko yakurushije ni umuntu wa mbere wayibyinye jugumira pita baramurushije iki none se nyambo ko abana n'umubyinnyi nako ko afite best w'umubyinnyi yewe numva nayishoboze none bibaze ko wari urufite uruhare muri irandirimbo ariko bijyanye no kubyina n'ibyatsi se yakananiwe hese nabonye nagakubise neza ko se biriya bintu mwazanye yarajugumira kagurya wajya ngo ni amababa urumva ngewe nayishyize ku yindi revo yarameze nk'amahembe y'igare urumva ko nayishyize ku yindi revo bo bakagize gatoya gutya nge ndakaba urahitaza ati nka jugumira indirimbo yanjye nagomba kugira ngo yagira ngo ahandi ho kugira gutya wowe gatira ngo kuwoze mani uzi kucubiye mani
ngo hano ugira ngo ngo ugira ngo ari ndirimba ari yawe akundi nyine nakundi ubwo nuko nkuko nyine bihagaze misawa cyane ngira ngo turagira tugana no kumusozo sibyo ariko so ubona nakora biriya bintu byose ngana byina ibi nago byashoboka amasaha ari kurangira ibyo bitari kugenda neza ntari dusezerere nuhagera gusa ibitangaza reka mbe nsoma message z'abantu kugira ngo tubwire ubu nsoma message titi harya cano umaze kugira aba subscribers bangahe ntabwo nyimunda kureba ko mero kwa 120 muzeraje narayisabye ndayitegereye wow felicitations wa mugabo titi brown natubwire icyo yapfuye na melody ni message ndabwire ibyo napfuye na melody se twapfuye iki nakintu twa kibazo ufitanye se ni umuntu nyine wabyanditse ubwo nyine basobanure ko nta kibazo mufite nacyo cyangwa ubwo nuko nta ndirimbo iheruka gukora mu hantu nuko babona dore ni nabyo nasobanuye kuri Jojo hari ukuntu abantu bajya babona tudakorana na Jojo bakabonga ubwo twarashwanye kandi Jojo ni brandi ye nanjye mfite brandi yanjye afite akazi kabona ashobora kunyimureshamo cyangwa nankoreshemo nanjye mfite akazi nshobora kubona nkamukoreshamo cyangwa simukoreshemo so na melodi rero hano mu Rwanda nyine turi ababyinnyi benshi sibyo ashobora kunkoresha uyu munsi cyangwa ije agakoresha abandi nuko nyine bo babonye ko kuva naza mbere kandi mbere ngenda twarakoranaga kuva naza nyine ntabwo turakorana cyangwa wenda mbere y'uko ugenda wabibabyiniraga kuri make none wagarutse warahenze oya ntacyo nuse bimiroda buza amafaranga uza amafaranga 155 ifite message k'abantu benshi bari kuvuga ngo ziko ari bwo nahuza Titi Brown ko yitwa ko na Sano nawe yitwa Brown Titi Brown Sano Brown Sano Brown Brown. Yo sani ziko ari bwo nabihuza aba subscribers nibo ndi kureba ijana na 25 refresh kandebe message zo kuri WhatsApp Titi Brown ni wowe kudashaka umukopine wawe n'umubyinnyi umugore wawe n'umubyinnyi out of industry kabisa nashyira ushiraho mikoro aba hanze ya industry ukuntu nyamba ari kukureba isi ni muri bo bisubiremo nta nubwo ari we ndi kureba muri we kureba uri muri we none se njye nabonaga amaso ari ari kureba ati si we ndi kureba ari kwirebera uri muri wowe rero ngo ariko kurebamo indani kabisa ari kureba umukunzi we ariko ibi bintu byanyu kagashinga mwakize neza whoever brought this idea of besto yaragitsinze kahita mbariza nyambo ngo Titi Brown aramutse amusabye ko bakora ubukwe nyambo wabyemera reka reka kandi afite umugabo shyiraho mikoro mfite sheri mfite sheri n'ubundi ntabwo umuntu akora ubukwe na sheri abukorana n'uwari fiyanse kubashira be fiyanse rero abashumura asa neza mwambaye neza uwiteka akomeze abishimire ndabakunda ni Kadete akoze Kadete bisabize gusa ari nyinshi babu mutubarize Titi niba ari buherekeze besto we dore bwije cyane ndamuherekeza uramugeza mu rugo unarebe ko yaryamye da mwiriwe Titi Brown na nyambo barabikubabwiye ubwo se agiye agahita agiye ugira ikibazo mu ntacyo bambwire ko mwiriwe Titi Brown na nyambo bambwirire ko bazabyara kana keza shize none wasanga ari muri batisimu ese kuko itwa umva ari akanya mwisimu idini ryacu ntabwo tubyara muri batisimu musengera he gaturika ngize ngo avuze ngo gaturika ok niko Titi ni ikihe kintu kimwe bakubwiye winjire mu nzu kwa nyambo ukuremo ikintu kimwe gusa aba ari icyo utwara natwara ifoto ye imanitse mu nzu ni imwe gusa irimo niyo yonyine irimo nyambo bakubwiye ngo winjire mu cyumba cya Titi utwaremo ikintu kimwe gusa ni iki watwara ngo natwara telefone nkajya gustalking abakobwa ntabwo ndinjira mu cyumba cya Titi nyine bakubwiye ngo winjire mu twari bikiri isuku ntacyo ndabonamo namenye nkuramo iki kandi ntacyo nzima ntacyo nzi nta ni foto cyangwa video dore dore ukuntu tutari kumwaza
nahita kureba wagira ngo ari kinisuzo yashaka ko nta na video call muri akora video none se video call uko buri kubona isura n'ibiri inyuma ye akwereka icyumba cyose yego urashaka icyumba cyose nyine urumva byansaba kumenya ibiri mu cyumba cyose kugira amenye uzamutembereze rero gutaha muri interview yazakidutsweza dusaba nyine icyumba cy'imba sanje kiri privé nta muntu uje ukigeramo naretse ni mu Kagera banembere cyane kuri kanopi abana Kagera da ni iki wabura se wahabura man titi na nyambo barababeshya nabo bonye ahantu mbariza titi uti bya serie wiyunze na yago twiyunze na yago yego saramba bunda kwemera nsuriza petero ndakwemera saramba undi se bari bafite ikibazo kandi yarasabye imbabazi murumva yabonye ahantu muri kujugumizanya ngiye ngo nababonye ahantu ngo batabikora ugiye kumerera nk'umuntu twahuriye muri esanseri ahita mbona ngo ah babu uko mbi nta modoka ugira kandi turi muri esanseri egora aze biri serie mane umuntu abatwika turi muri esanseri ngo yagira ngo mbe ndi kuyizamukamo pita ubwo ni uko wenda utari kuzungura omari mwaduha save the date ya titi aho pita ni omari turasaba ko ni omari na ndayishimiye turasaba ko mwaduha save the date ya titi na nyambo ese abantu ntibakomeza kwifuza ko mwabana muzabigenza mwabikorera abafana babisengera bakanabisohora kuzabaho bizaba ari ubushake bw'Imana kuko twebwe kandi buri wese ari wowe ufite umugore n'abantu n'ukarabaye n'ese uwo mwakundanye mbere niwe mukiri kumwe oya rega reka nkubwire umugambi w'Imana nta muntu ukivuguruza umugambi w'Imana oya kunyatuma umugambi w'Imana si wowe nagaba ari umugore wawe urupfu ruhe wowe ni rwo y'abantu basezerana bavuga ngo tuzatandukanye none se barasezeranye baba barasezeranye uri kumwita umugore wawe Peter buri icyawe n'icyo ageze mu nda akiri mu matama ingumi yagikuramo ibyo byabo barasezerana ibyo se ni ibiki ntabwo izo gahunda tuzifite ariko Imana ni ibintu namuhaye nyine kavuga ngo ni uko ntabwo twakuruza Imana ya ni best girlfriend besto girlfriend uhe urabonye ko turi mu biganiro bitandukanye nta kibazo ikomeye ariko babwire ko bazabyara afite undi yego ariko babwire ko bazabyara Metis bageze ku kantu ko kubana nyambo akavuga ati Imana reka izadute mubwire nyambo ko mukunda cyane Imana ijye imuha umugisha cyane ijye iguha mu byo ukora uri umukobwa uzi ubwenge kandi uratwigisha pe ndumva nazatera ikirenge mu cyawe ni Crenia urakoze Crenia Imana iguha umugisha nawe Hello ni Cadet again Bariza mbabarira unsabire nyambo azareke tubonane hari impano nshaka ari inama nshaka kumugisha kandi ndamukunda nize ngabwo ni yashaka kumugira kumugira mane yanjye nisubwo tuzanyandikire kuri social media yanjye wabyumvishe ngo mwandikire kuri social media zo yego uzo kumwandikira kuri Instagram yitwa Nyambo Jessica yego kuri YouTube yitwa Miss Nyambo Titi arabeshya. Insinga. Titi ntago beshya. Ibi bivuze ubeshya reka byihore. Bijyanye na nyambo. Yego. Ahubwo ni ubeshya. Wari match yasifuye. Ni Kevin imusanze ndabemera cyane mbwirira nyamba ati yambo. Ibanga igeze kuri episode ya 2013. Zagira no. Murakora ko. Ni Philippines. Ni Philippines. Ni Philippines. Kabisa simeze neza. Akora kweli mama niyore na nyambo bakomeje kugorana nimuka tubeshye mwebwe murakundana shon ko banyira bukwe babantu bose ni babe bemereye imodoka zizatwara abageni hano hari umuntu bemereye imodoka zo zizatwara abageni no muntu ari mu Bwongereza abageni bahe bazabatwara nyine ngo ni mu bana urumva ko amasengesho y'abafana n'aba menshi mukabana se umuntu ushaka gukina muri filime yawe yabigenza gute nyambo tegereza bakora casting ushaka uzanyoheje zitangaza ko ndabishaka yego bacu ni sawa cyane Peter message ni nyinshi ariko ntago twazi wowe nusoza ubwire soza ibyiza reka dushimire abantu bose abenshi bajya bavuga yuko bakunda kandi bavuga ko muberanye ndetse bakanavuga yuko ari n'uwanditse ati Titi Brown turamukunda cyane kubyina wabihinduriye izina
yangwa abesheje agaciro nicyo yashatse kwandika ntabwo yabeshye kabisa ya kubyina byagiye ku yindi level sibona ukuntu birenze bya danje uziko rewo kona fiko kureba ariko nyamba uriya mba ndi ku monitoring ndende kuki utari kwita ko narebye raturebye abasore bose urebye abasore bose mwakundanye subwa mbere wari ukundanye n'umubyinnyi ntabwo ngiye nigeze nkundana n'umubyinnyi eh nakoze subwa mbere wari ugize umubesto w'umubyinnyi yarubwa mbere yageze best yego abandi ba best friend wagize sinange best wa mbere ugize w'umuhungu w'umuhungu ese ubwo nawe utegereje ko icyo gikoranye gutunganyiriza ntongoreho cyase ni se muhungu aha kanishyirira akaguru ku kandi umuhungu wa site ntongoreho ariko se mbese ibyo muzabyigira kuza agaharara Eh ni warumbise ko ndibivugeze. Ndwe na Peter Semwaiza. Agara ro kazashi. Ubureze rekana atwe twikorera kayitaza. Agara ro kamezi k'imyaka kabaho. Ubuse mwejuru nibakire kuwa kabiri. Mitsi gihumbi ku isi si umunsi umwe mwejuru. Ariko bura reka tuvugishe kuri bariza rata. Aba best tubaye n'umwanya wabo. Ubona nka Titi ne nyambo bashwanye arinde byaturukaho cyane. Sha byaturuka. Haraka ubanze ubitekerezaho. Ngiye kubitekerezaho. Haraka plage sinzi nyambo kare mukamutushije muri Gen Z. Ngo nyambo na Titi bagiye kurahira. Ngo ibyo byose nzabikurikiza ngo Imana n'indi daba diaspora. Nyambo na byaturuka kuri nyambo. No mukoga ni mwiza ku buryo abagabo mwese muba mwasaze. Gusara kandi. Woye bwiza bw'umukobwa rega ntabwo mu mutandukanya n'umugabo. Ubigiramo uruhare. Nese ubundi muri kuvuga ibiki? Nese abandi bagabo banandukanya na best wanjye gute? Yegura abo ba diaspora ngiye nabijyamo nshaka iki? Ba mugani. Urumva uvuga ibindi. Wari umuhungu. Reka tuvuge ibintu. Wari umuhungu n'umukobwa bakundanaga gutyo. Bo bakundana ariko biri seriye. Ariko nyine muri showbiz bakavuga ko bakundana inyuma y'amarido badakundana bakabwira abantu ko badakundana oya baranakundanaga baka nyine umukobwa afite abadiaspora n'abandi bagabo nyine n'abamenye abo ngabo ntago bamuteta oya barakundanaga bya nyabyo bamuhamagara akababwira ati reka reka ati ni inshuti yanjye ati ni besto gusaje noneho kugira ngo babeshuwa umuhungu yaranamuherekezaga bakajyana bagasohokana n'abo bagabo Eh. Eh bamubaza n'umuhungu nawe akavuga ati wowe ari ishuti yaje bisaza. Ni bro. Barakundana. Kuko ikunda umuntu buri ntago nabwo nabwo definition. Bakandi bari cenga bakunda bagapanga gashinga. Reka tukire amafaranga. Abo nago bakundana. Kandi bari zagashinga bakakigira hafi. Nyine nibyo bintu kubiye. Bibi kibazo. Niyo ari umugabo se birakubabaza. Cyane. Oya. No kubyitirira. Ubu hari undi mugabo urebye titi nabyo byakubabaza. Nge ni best wanjye, nise ko atari umugabo wanjye ariko sheri we byishobora kubabaza. Cyo kumurebuka ukababara. Kuva waza wababaye. Nawe se ku buryo warareba best wanjye wababara. Kusa mugani ya. Nawe se amuri na mbabazi. Hari ibindi mpita nawe re muri. Ariko mbabara. Arababaye. Nise urabona mbabaye. Naga babaye. Jisho se ko ritamuhinguranya. Niba bareba namo gusa babiziranyeho urukumba warugiye kumbaza utirata ubona ari inde wabigira mu Yemba bora byaturuka kuri nyama Ase gute Yemba numva makosi yose yo gutandukana kwa abantu bakundana turuka ku bakobwa Ase bganyumvira Nago uri kumva ikibazo bakundanaje Ubu best bwanjye kugira ngo burangire ubona ari inde wabite Ni wowe yewe se nako niho byaturuka Kuki ngewe se Kubera yuko uri ikigusha wowe ku bandi bagabo Turashize none Reba ukuntu mesaje hano ziri kuvuga nyambo ni mwiza nyambo mpabari hari n'uri kuvuga ngo mpabari ukaba amahirwe yo kugukoraho gusa ubuse ko ntawanditse tititi uretse nka gukora nabo barahari nuko batabyanditse ujye wabona ntabwo bari kuri the choice ewe gukunda abantu bameze bate abantu bagukunda bameze bate ku buryo batari ba the choice none si igihugu cyose kiri kuri the choice ubari n'abari mu mbari abasirimu bose bari ba the choice nyine hari n'abari mu mbari ushobora kuri the choice muri telefone babo wakwicecheke hari n'abaryamye ariko nyine The choice nyine ni kiba. Ariko byaturuka kuri nyambo ngiye sinagusubije se hari kindi washaka kubiza rimwe. Ni nyambo. Sawa. Kubera icyo warubimbajije.
Peter ubona byafa kuri twahoze tuvuga ngo gaharuro ni gashira ngo meze ntekereza kashize agaharuro sininde ubundi nandi bagafitanye ariko reka nyambo reka mbabwire wari wagenda ukabona hano gite cy'amapera kidafite imbuto bari kugetera amabuye nubwo ngo abantu batera amabuye gite kifite imbuto sibyo ibi Peter ari kuvuga muri kwera ese ubona akagashinga rinduga ugahombera mu cyane nta numwe kubera ko bose bari kwerevetinga Ese uwe mushinga Oya turi kuvuga hari umushinga mushyashya leta yasohoye yavuze ko nari muzika tukiri kubyanyu Oya nuko nyine turi mu kiganiro turi kugira ngo oya twese turi mu kiganiro turagira ngo twisange muri cyo kiganiro Ubanga hari virus ngo yaje ngo yitwa mabanga You guys muri serious No no ngo aragashinga bakoze kuko tugomba kuhirinda dukora abasanitari Ariko twese biratureba mwikora gatsiko mwenye Ni cyure hari nawo tubashyire Yego Erega kukureba numvise ko bitakubita ariko mana urumva ngo mabanga tugomba kuyirinda kwinda kujya hano hari abantu benshi ntaguhoberana ubwo kugashinga n'indi rugukungukiremo n'indi rugabahomberemo abakora ibyo leta iri kubabuza barabihomberamo abakora ibyo leta iri kubabuza kandi natwe baratwangiriza kuko niba nyinshi uko yandura ni kwe nyine bubahiriza ibyo bari kubabuza indusha ya da Uzapfa mu ba mbere tu. Mu bijyanye n'iki? Na mabaga. Mwese umuntu apfa kabiri. Ese ntabwo uzi ko hari umuntu apfa bahagaze. Umeze upfa. Bita. Ya. Kadusoze. Nyambo. Karame. Urumva wifuza kugeza hehe career yawe yo gukina filime? Ngiye career yanjye nifuza nyine kuyigeza ku rundi rwego kubera ko hari abandi bantu bafite impano ariko babuze ahantu banyura kandi nawe ukareba ugasanga nyine ufite filimi imwe ntabwo washyiramo abantu bose so ugasanga wenda ushobora gufungura nk'ikintu runaka nubwo bose batahita bakina ku kanya ariko ukaba ufite filime zitandukanye ku buryo nubwo utabafasha bose ariko hakaba hari bake byibuze bazajya bafashwa birushijeho kuba ngo uko bimeze ariko bigenda bikunda kuko uko iminsi iri kugenda yicuma niko kariyeri nyine ya filime iri kugenda irushaho kuzamuka nka mbere wenda twakoraga nka filime ya short movie ikenera abakinnyi bake ariko turi gukora seri ziri kugera muri 100,000 kandi nabuzajya muri 100,000 utari kongeramo abakinnyi rero ni hande uzasanga uri gukora filime 2-3 n'icyumvire kugenda ufasha abandi bantu nako filime nyine nyarwanda ziri kugenda zimenyekana zikagera no mu mahanga ese muri gushutinga filime nyinshi ku buryo nuza kiramane nagenda zizakomeza zigasohoka ajyahe yaratubwiye ngo agiye kugenda muri Amerika nibabwira no kuri televiziyo sha of course nundi ntabwo washutinga filime izamara imyaka azamarayo ahubwo shutinga ubwo najya kugenda igihe cyegereje azatubwira tumushutinga ibintu nyine byo kumukura muri iyo filime nundi tumurekura agenda azamarayo ingahe ntabwo mbizi nimwe babibwiye ahubwo mwambwira azamarayo ingahe iminsi ibiri ako iminsi ibiri nakitwaye twanaka prodinga atari scriptindaga kuva nakumenye sha urayirashe kuva nakumenye imyaka zamara ako niko nari nkene imyaka zamara hanze nyine ayayayaya nyinshi byo buriya gurine nakundi nta kibazo rata ubwo cyakora ni wowe umugushije urumva yanze guhakana ko atazagenda kandi nyiri ubwitera byivugiye kandi nge nabyo nzi kiramubeshe ngo nta nibyo yanavuze nabyo nzi ngewe nani byo yavuze kandi uvuze imyaka azamarayo umuntu wese ugiye agomba kumara imyaka ngo byaterwa n'igihe azamarayo rata aravuze ngo kubera iriya myaka azamarayo ntabwo zira filime tukaba bamaze kubona ndakubwiye none se ubundi kirama ko ari myinshi ni washutinga filime Ese umuntu ntabwo yemerewe kugira ngo amare ukwezi ni paka imyaka ubu yaje hano kuvuga ku isibo ukaziye muri Amerika by'iminsi ibiri cyangwa icyo nani byo yanavuze rero babo yamubeshye ngo yambeshye bitumye mvuga ibihwanye n'ibyo yambeshye nkuko nanjye mvuga nje mu kinyamakuru mvuga ngo ngiye kujya muri Amerika ntabwo nabanje kuvuga ngo ngiye gutera yee n'ubu ngiye kujya cyangwa iminsi mukandi dusoza ikiganiro ndagiye mu bitotsi Ayera ni isurira iby'amahatora yabo ndeba aho bigeze. Nyibwire arata. Ubu ngo ufite filime zizi. Kuri alimentation rero utahana amasabo na haji. Nyibwire arata. Ubu ngo ufite izi filime. Fididi mwavuga. Ufite filime yitwa Ibanga. Yego. Ni filime ya seri. Na uploadinga buri munsi.
Nakurenze nyamwe. Ufite minota ingahe imwe? Naga ibiri munsi minota 30. Sha murakora. Ntabwo byoroshye. Kubona ikintu wa uploadinga buri munsi rero minota 30. Ntabwo byoroshye. Ngo mugeze kuri episode ya kangahe? 330. Nisato. Yego. Ubu ngubu niyo ufite aka kanya. Yego. Nta yindi uteganya gukora vuba. Ndabiteganya. Kwa cumi cyangwa kwa cumi na kumwe nshaka gukora indi filime izaca kuri channel yanjye nshyashya nanayifunguye yitwa Nyambo Jessica. Nubwo ndi gushaka guhindura iryo zina kubera ko iyo ugiye muri YouTube ugasacinga Nyambo n'ubundi haza indi ya mbere. So nshaka kuhindurira izina ariko channel irahari. Filime ndayiteganya kuyishutinga vuba igatangira byibuze kuzasohoka nko mu kwa cumi na kumwe. Nanjye kwivuga ngo uzayitegure. Kuki se wafunguye channel nshya? Kubera ko urumva channel yanjye na uploadinga buri munsi ntabwo nashyiraho n'indi ngo bikore kandi ni ukwaguka nkashaka n'abandi bakinnyi nabo bose baba bafite impano barabizi ko bazamuka uzashyiremo titi nk'iyo channel ya kabiri muyite besto cyangwa muyite titi na Nyambo kubera ko itazajya ica ibikorwa bya besto gusa ntabwo nayita besto ariko turacyareba ko bizakunda ko titi azaba yirimo bitewe n'umwanya we urabona ni nka roreye amubera uretse kugutabara roreye urukundo yabyize muri kaminuza ndabishoboye cyangwa yo kuba inshuti Jacques kabisa kandi birangira apfuye uvuze ngo yo kuba iki cyangwa yo kuba inshuti y'umuntu ye hari rore namuhitiramo nabona yashobora iyihe kubera experience ubona iyihe oya ayo tubwire iyihe umusekirite wo kuri banki kubera kubera ari ndibintu adafite se ahubwo bari ahubwo sibo bano baniga aba baniga mana yanjye kuri banki ngiye mvuze ibyo avuze umusekirite wo kuri banki abarenze miliyari imwe imbere zirimo eshari icumi kandi we mu rugo bari kumwishyura 15 y'inzu ese ni ibicyari ndi ubungubu badafite kandi uvuze ngo kwa kari ndi ibintu adafite ibicyari kurinda kano kanya nyine avuze umusekirite bivuga ati kubera ko umusekirite abarinda ibintu adafite ntabwo mbivugiye kuri titi ndi kwivugira ku musekirite tuba twabyumvise dore ariko dore nuzuye ni uri kubivuga ngo mubaze kubera ikirore y'umusekirite wabarenga igiti cyeze nicyo batera amabuye bakomeze batere mukomeze mutere hari igihe muzasanga ikirizwe n'imwe hari igihe azaba harimo inkendika y'abasubizi ikabasubiza amabuye wizeye ko iri busubize amabuye cyangwa imbuto zikanga kuvaho niwe rore ibyo byose mubiye kuki ari yuhisemo first of all rata Nyambo subyumva rata ibaza atekereje ngo umusekirite wa banki ntabwo iyo rore yabera rero titi iyo ngiyo yavuze ngezo navuze n'izo zamubere wowe shaka indi rori urikumva ariko cyaze bro mufite diyo nziza kabisa shaka indi rori wowe iyo ngiyo yapfuye bakubwiye ko afataho twitahire ntibari babasezereye rata Nyambo wadusengeye kugira ngo twakire iriya korari yongere ikaturirimbiraho gatoya tunagana no kumusozo kugira ngo nabwire imana titi ntabwo herekeza kugeza mu rugo oya ubwo imana se sizabikora natahe nakiri kifuzo imbere yayo Nyambo gira ikintu ubwira abafana bacu badukunda mbere yuko usenga niwe muvugizi wa besto nagira ikintu abwira abafana bacu uzariyobora Marie Jessica ntabwo tumuvuga oke twagera ntabwo batumuvuga maze mwahuye muhwanye yendu umudive muri ikirizanya pe gahora atatu ikintu twabwira abantu badukunda nuko natwe tumukunda kandi tukomeje gushimira Imana urwo rukundo bashyizemo kugira ngo barutwereke Imana ikomeze ibaho umugisha kandi igisubiza mega aho bazikuye kandi ntabwo tuzabatenguha yego bivuga ko umuntu abashimiye nyine nka turabashimiye nk'ababesto turabashimiye ku giti cyacu bito ukurikirana siti wenyine nkurikirana dukurikirana twese hamwe turabashimiye cyane yego bakomeze bakurikirana ibanga bakomeze bashyigikire titi brown mu bikorwa bye bya buri munsi ibyiza biri imbere sezerana bariya amasaha yageze gusenga
Usabe n'akaririmbo bakuririmbira ukunda. Ka gospel. Ka gospel cyangwa iki? Mufatanye na mu kaganiro ho n'abantu. Cyababanze bakaririmbe abone gusenga. Oya. Ni ukuvuga ngo arakabasaba tubasezerere bari abasigare bakaririmba. Kwera iki batakaririmba tugasenga. Eh. Nta kibazo n'ubwo. Reka tubanze dusenge. Hari ukuntu niko niyo protocol yo mu rusengero. Worship team igasigara nyine. Iramye. Yo wibeshye ukabihakana kabisa. Tubanze dusenge cyangwa tuvuge indirimbo. Cyangwa ndumva twabanze indirimbo ku indirimbi kujyana muri mudu gusenga. Urahinyuza Titi Brown. Kujyana muri mudu yo gusenga. Reka tubanze dusenga. Ese Titi kayo kabishaka? Nta kibazo niba ariko abishaka reka tubikore uko abishaka. Narakijijwe ya James na Daniel. Ariko Titi gitugu muri best. Murayizi? Uko abantu bumvise ihame ry'uburinganire byongera amakimbirane mu rugo. Ubere ucoceka. Bimeze gute? Ibyo barimo ma. Ibyo bujya bibereye mu byabo. Ese koko warakijijwe? Kuzi ko nubundi witonda gashati. Nye narakijijwe nyine. Nose hari umwaka uzi narakijijwe. Nicyo gihe umuzi yitonda nyine narakijijwe. Ah, ni kera. Kubaho Imana dusenge. Eh, tubanze dusenge. Nibyo mwemeye. Kuko tutabishaka. Shati ti waretse kwikanyiza n'igitugu tukabanza tukaririmba. Tetesha nawe yongeye kukurebera. Ase babo kuki umeze gutyo? Ase kimeze gutyo. None no babu arahangana gangana no mu bintu by'Imana. Umugabo ahindukira hano. Kuba gentro no kumva. Mbese ibyo bintu by'umugore buriye ratukeneye. Umugore ntagari uwawe. Ukeneye iki? Ndi wenye ne iki keneye wo. Nanjye nyene icyo keneye. Ubwo murakeneranye? Urumva. Divise vous. Eh? Konda gushaka ranye ndagushaka ndagukeneye uranyene. Ubwo ni bakeneranye rero. Buri umwe yihundi. Eh, none. Naki mubanze. Arabyeye. Umvasha. Ubugabo butitsura no ndi mubyara. Yari cy'uburenganire. Ariko reba igikurikiye ibyo bintu bibaye. Umusa. Ahita muguya guya. Dirimba dutahe. Narakirije. Arya bere yuko muririmba. Mwitwa arya mwebwe mwitwa? Soul Brothers. Ariko muri gufashwa mufite management? Eh. Iyihe? Judy Entertainment. Ah yewe. Judy Entertainment, Judith wasa wa. Yewe. Yego. Niwe manager wanyu? Ko yashaje umugabo wawe kwizima. Ubwo mufite ibifaranga kabisa nimba Judith aba managing. Eh. Nagara aboneka rika zabone. Oya. Ndori ntago bagikorana. Harugo muri muri family imwe na Ndori ra. Muramuzi Ndori? Ibya Ndori. Uriya we ntago muzi ra. Ibya Ndori bizagenda gute? Wowe uramuzira? Ko Judith ari kuyi muziki. Ntago muzi. Ndori Judith. Ibibazo. Tugiye kuririmba nuko tujya ngo tubaze bariya naho ibikorwa byabaho bica. Bicaye kuri Judith Entertainment. Kuri Judith Entertainment. Ah. Ni yo YouTube channel bicaho indirimbo zanyu. Mufite indirimbo zingahe sofa? Kubera dutangiye gukorana vuba ni ya mbere. Eh, ni ya mbere. Ah. Mufite contrat se cyangwa n'ugufashanya? Dufite contrat. Ako bavindi mwe bayo. Mufite idini mu bagamiye yose? Twebwe. Oya, na idini. Nago muri abadeperi cyangwa abakene. Muri abaramye. Eh, turabara. Ibura muteranira heze. Aho duteranira? Eh. Amena, twagi. Umeze nka Peter. Muri mu vindi mwe mwe bw'abahungu. Eh, turi impanga. Uwo mukobwa ubaye wicaye hagati. Ni inshuti y'impanga. Umushuti wacu. Mwese nta wubatse? Aya, turacyara abasore. Habuzemo n'utambutse ishimwe niba yereko. Habuze n'utambutse yereko. Aracyari kare. Cyangwa umukobwa niwe ugomba kwerekwa mu mpanga. Reka bicare hagati sha. Imanga ngo zisangira byose ariko. Ese ukunze umuhungu wawe umubwira mbere yuko abikubwira? Ariya witwa nde wowe umushiki wacu? Clementine. Biragoye. Si witwa Clementine? Uwo ntagakuzi? Ko siko nta kintu uzimwa. Uri ingaragu? Uri ingaragu Clementine? Ariko ntabwo ari ingarama kirambi. Ubuse n'izi mpanga zigukunze zombi? Uko byagenda kose
Mwe yahariri. Eh, ariko zari yaravuze ejo bundi ngo ngiye ngo yabwiye umugabo ati nzakongeraho n'undi mugabo. Twegeye mu muco wacu twemera abagabo babiri. South Africa barabyemeye. Ni South Africa ntagara umuco. Ni South Africa nyine. South Africa. Twebwe wacu rero ni umwe twemerewe. Urashaka gutandukanya impanga zanabivukanye. Ntakibazo kubirebaho. Okay, we. Tera gatoki turebe ubwo bibaye ngombwa mwabantu uyunguye. Nshuka winshuka. Cyangwa wifite mu besto nawe. Ese rata mwebwe mubona mwavuga iki kuri Titi na Nyambo? Icyo twabavugaho. Bari babifite bose uzuko bose bazamwe. Uyu kota bazamwe bikora icyarimwe. Ubwo turahera kuri wowe. Yego. Gihe cyo nabavugaho njya ndeba filime, njya ndeba na Titi turatunabyina. Mbona risaba kabisa, biranshimishije kuba mbabonye. Noneho kuba bari kumwe byo nabyo turi kubivugaho. Nk'aba best, ukimara kubona ubu best bwabo nawe wifuje kugira best. Oya nago, wasanga nano mufite nande. Kumbona uri kujya ureba iruhande rwawe. Umeze nk'uku se, nawe umeze nk'uku nawe. Cyawo ntabwo ari wowe, ndabona bagamira hirya kwa gakuru. Ntabwo ari wowe. Aba yifotoreje ku gipangu cy'abandi. Noneho wibaze ko wowe na gakuru mwajyanishije. Oya, ikiriho cyo tugomba kurenganura twese. Nta hantu tubogamiye. Eh, niko. Nawe ugira icyo watubwira. Nge ndi butoya ariko ntabwo ndi bukuru. Ni wowe muto. Nyine n'ubundi cy'umwana ari rwera harira. Gisa agiye kirira abwira Nyambo. Nyambo uradagukunda agira yo muri comment. Nk'iya 15 niba ari yanjye. Urabariranye ikaba ya 15. Nyine ntabwo yajya kura. Ntabwo nyine ni kwa ngo nta. Nese ugwajuka muhobera. Agakiza k'Imana winza kagendana zakagendana. Nawe pa gukora. Ya navuga ngo rero ibyo bakora Imana ikikomeza kubashyigikira ko birigisha. Ubita n'inyigisho ari ubisto inshuti nyanya ari ubisto ngiye kuvuga akazi kawe bavuga bakomeze bajye mbere. Na ibi byo mu besto tabivuga hiki besto ntabwo ravuga ibintu byinshi ko buruko nsomye e comment nyine ndaseka nanya bataka abantu koko kuki batubeshya abameze ite koko babona izi ngizi ari watermelon ni kuri koko yawe ni watermelon ukuntu yandikaga komenti ikavuga se nyir'ubwite rahise ari bumere nyine wowe bikagutangaza ariko idasinzi niba ari uko mba mbakunda ngomba mbagira impuhwe ariko nyine navuga nyine kuvuga ngo ikintu bagezeho si buri wese nyine upfa kubona ayo mahirwe ariko niba ugira umugisha ukabona umuntu ugukunda nta kindi arebyeho akakwakira uko umeze mbese rwango we arikunda ariko akagukurikizaho bivuze ngo niba koko ari akantu gatoya kabura kugira ngo akore ibyo mama we yagakoze umuntu ni uw'agaciro. Noneho tuvuge nka Titi ari umugabo wawe sibyo akaba abanye gutya na Nyambo hari ikintu byagutwara vugisha ukuri kandi uyu munsi ni ku cyumweru. ukuri guhari baba barabaye inshuti inyuma cyangwa mbere barabaye inshuti imbere kugira ngo byo byonyine gufata umwanya w'akazi kumbwira ko ankunda birahagije. Nuko ntacyo nawe mugira icyo bakereka kumukubita mu kanwa yakongera kandi kantu wende ariko barakunda baragize uwo mubano nyuma baragize uwo mubano baragize nyuma ase pita rago igihuri biro judginga ariko gusa ikintu cyo nababwira cyangwa se ikintu nyine nababwira n'abadukirigiye barakundanye nyuma ubwo besto bwabo ugenzura neza nimba ari ubwo besto kandi ntabwo ari itangaza kuba hari umuntu waba inshuti yawe kandi yubatse cyangwa se afite girlfriend n'ibindi ntabwo ari igitangaza. Ubwo impanga nyine zumvireho. Cyuzu wa Israel. Ntukabe utyo. Impanga mwumvireho. Cyuzu wa Israel.
Nubwenge bazi subwo babikora. Nawe ari cyo ushaka kubabwira? Eh nge icyo nababwira nuko bifuriza bikunze ku bwanje nyine icyo nsaba Imana. Nkurikije ko numba flowinga byaba ari byiza babanye. Ubwo wakunguka iki babanye? Mariba aga sanitizer ye. Dore mukoze mu ntoki. Wakunguka iki? Ya nakwishima. Nakwishima. Nakwishima kuko ndi umufana wawo. Dore icyo kibazo nicyo nkunda kubaza abantu bambwira ngo washatse sha. Nkababaza ati nkawe ni icyaka bizakungura iki? Ati ngo kuko bivuze. Ategereje ko ari njye. Sha ikibazo ufashije ntabwo uri mu bantu bari kudusengera ngo tubane. Wa pipe. Ariko tubasengere nanjye nakwishima. Tutabeshya nyo wavuga nubwo ko ngungu. Nakwishima nanjye wavuga. Ibaze ko ngukira icyifuzo imbere y'Imana. Uw'Imana wabuze ibyo yibwira babanye byakumarira. Arabura gusengera ibintu bitandukanye. Imizikiye ibiceri nawe umugore wawe ubwawe nawe ufite ko usengera igihugu kiturinde mabag uri kusengera abamesto ngo bibane. Okay, niwanasaba kariyeri yawe y'imiziki na cano ya Judi ngo bizaba bino biri mu bigize ibyo asengera nibyo nawe ari kuvuga ntabwo avuze n'ibyo asengera gusa pita mwimwataka mwino muramwataka ubwo utangiye kubisengera uzamusengera uvuga ngo iki Imana mwerekeze kitanyanya. Ariko Imana yaraguwe. Hari n'ibyifuzo uzana ku meza wavuga icya mbere Imana igahita irakureka. Ugahita yigendera. Ikajya kujya gukemura muri seri. Ikemura ibibazo by'abariseri. Ikavuga tubera kuri tayo. Ako se pita nanjye nkubaze. Urebe igihe wahereye. Ahubwo ibarize titi na nyama. Reka ndabaza wowe kuko niwe wahereye. Harya nitwa twagusohosimbutse. Ijambo ryawe ryari ryarangiye. Reka mbanze nkubaze. Nk'ubu ngubu koko. Urimo urajajinga ubwo besto bwabo. Kandi ku mugani kuko ntago uzi impamvu yatumye baba bari kumwe kugira ngo batindane kugeza iki gihe. Ubu koko wakihanganye ukemera ibyo bakubwira. Dore ko maso yawe nabonye areba ni nawe wamubonye pfumura agapfumura hanyuma ibyo uri kureba ukabyirengagiza ukumva kuri wari kuguha byibuze hari ibyo bishobora kuzajya bituma utajyajinga cyane kumubaza ngo batabanye bwo yakungukira none njye ntabwo nabwira ngo yakungukira kuko n'ubundi ntahahombere ubona ni igihwi nini cyane ku buryo nakwemerera umuntu umbwira ngo iki ni icyatsi kandi mbona ari ururo cyangwa ngo ni ururo kandi ubona ni igihwi none se babanye ntaho wakungukira batabanye ntaho wahombere njye mbona wasanga we wahita babaha iki giti yo nkomeze mvuge ngo ni ikiko byose birayora ngo nakayiko kati cyakoze n'ibyo tita cyakora byo yaba besto yaba uri mukuru yabavuga ni byose ni ukuyora nta majagu irimo yabivuze neza si besto si sheri byose birayora byose ni ukuyora wenda icyo mbaza niba iyo amaze kuyora akubita hasi cyangwa ingano y'ibyo biyora iyo yakubita hasi cyangwa agumisha mu kirere ntaribwo tujye kuririmba kandi karirimba mwasabye narakijijwe siko yasabye ra mukaturire imbere dusoze ubwo abantu bajye kureba ibihangano byanyu abantu ntimujye kuyorana nyamunekirije mujye kuyora ndishimye byose turagushimye ko wabanye natwe uyu munsi wose turaguhimbaje byari byinshi byo kutuvana muri uyu mubiri ariko waturinze izina ryawe rishyirwe hejuru turagushimye ko wabanye natwe muri iki kiganiro umwanya wose tumaze uhabwa icyubahiro tugusabye imbabazi niba ari aho twatandukire tukavuga ibitakunejeje amaraso yawe twiza dutunganye ngaho abana natwe mwami ugendane n'abagiye usigarane n'abasigara ndetse nkweretse abakozi bawe kugira ngo ukomeze wongerere amavuta impano zawo ukomeze uzizamure kandi bibabere iby'umugisha izina ryawe rishyirwe hejuru ukomeza kubana na buri wese hano uzi ibyo asaba ndetse n'ibimukwiye umugenere ibimukwiye icyo tubangamiye n'imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu turasenze cyane kugira ngo marayika murinze abane na buri wese urakoze kuri Imana yumva gusenga tubisabe twizeye kubikoze mu izina rya Yesu amen.
ko mwese mwari mwasinzira ubwo hagira umuntu zakadutera ikintu igihe nyambo yari masenga muhumirire numvise ijwi ribwira yuko amasengesho yari amuvandimwe imana igiye kuyatekerezaho titi gitima kiramuriye se ubwo nyambo abihinduye akavuga ko yifuza kuba umugore yifuza kuba umugore gute wow avuze ati by'ubesto singe bishaka ndashaka indi step wajyaye ubwo nyine imana ntabwo yamukoreramo wenyine singira ngo se ubwo imana yabigusubije n'undi nawe gitima kirakubise nabimusabye so wamusabye ko yakubera umukunzi oya byari plank byari prank that it was just plank Kijwe rero prank uzivemo oya umuri imana igiye kubitekerezaho wabonye bava atazivuyemo ngo ntago zihuje n'ijambo ry'imana hari nk'uko hari abarya akabenzi n'abatakarya oya ariko imana musenga mwebwe n'imwe nonese abarya akabenzi n'abatakarya ngo basenga imana imwe umva se mugira ijoro ryiza arimo arashaka kunkuramo amakuru na kandi ntayo naguha mani pipe urabizi uzajye kwiga cyangwa kwigisha mu ishuri ryo kwa bahavu ikizabona ushoboye kwiga cyangwa kwigisha ariko ushaka ikintu nsubiza bahavu niwe wabinsaba kuko niwe nyiri iryo shuri wangiye kubera ubumenyi mbonye watangamo umusanzu si ryo ryonyine ryigisha sinema nose barakigisha se kandi abonye baratanze mu seritifika bararangije bafata abandi ntacyo ubwo bitewe ntabwo ikigisha hari n'abandi batandukanye hari n'ishusho ya indi shusho at yajya gutegura shusho at bafite ishuri mu mujyi nka mbitekerezo cyangwa nanjye nzafungura ibyanjye wakoze ijoro ryiza murakoze cyane rata imana ibahe umugisha rero dufate umwanya dushimire abantu bose abanyuze hano dushimire titi ndetse na nyambo dushimire harya mwitwa gute Soul Brothers kandi mugende mushaka ibihangano byabo nyambo afite filime ari gusohora ibanga igeze muri episode muri 308 yo mugende muyirebe ariko rero ntabwo byarangira ntavuzemo akantu ngatemo kukuntu icyongereza nacyo gisigaye kirengagiza igitsina gore Soul Sisters se Soul Brothers uriya mukobwa urimo ubwaburijwemo imbere y'abagabo babiri yabaherekeje ntabwo uriya muri groupe yabo nuko yabaherekeje ni uwo bazanye kugira ngo bashyiriremo tenor hariya abahungu bo ntibemewe kuyiririmba bari hano ngo bayishyire nawe ubutaha Don't Choice Live